Reka nongera ngushimira amazi ukanda subscribe kuri iyi channel ya YouTube Imirasire TV ndetse nawe utarayikanda ariko ukabudukurikira mu bundi buryo ariko mwese mukabamo kundi inkuru tugenda tubagezaho buri munsi niba wibuka igice cya 453 cy'iyi nkuru urukundo nyarukundo uko ubuzima bwacu bwahindutse mwanda uribuka ko cyarangiye ubwo uyu musore Neko Asha yaramaze kubwirwa amakuru yuko hari umuntu w'ingenzi mu buzima bwe washimuswe ndetse kugira ngo we n'umukobwa Adela bitange babafate bugwate niba rero warasigaranye amatsiko yuko byakurikiye byaje kugenda uyu niwe mwanya wo kugira ngo ubyumve muri iki gice cya 454 cy'iyi nkuru nana kubwira ko niba utarakanda kuri subscribe rwose wabucikanwa cyane kubera ko iyo wayika hanzeho buruko dukizeho inkuru niko uhita uyibona utiri ujya gushakisha reka nere ko rwa ngutindira twiyumvire ibyakurikiyeho uko byaje kugenda nyuma Britney akimara kumbwira ndasohererwa cyane nibaza icyo nkora n'icyo ndeka nyuma yo gutungurwa no kumva umuntu w'ingenzi mu buzima bwanjye wafashwe ari mama wanjye Nora Murako kanya navuganye ubukana bwinshi ko gutinyuka gukoza imitwe y'intoki kuri mama wanjye ari uguteza isi imperuka kubera ko ngiye kuyubika yibagirane mu mibumbi igize isanzure Britney nagerageza kunturisha mbwira ko agahinda ko gufatwa kwa mama wanjye nora kumva ariko nkeneye kubanza gutuza kubera ko ampamagaye yamaze kubona umupango utuma mama wanjye ataza kubabazwa na gato Nge musubiza ko nta kintu na kimwe gishobora gutuma ntuza ntarivuganira na mama wanjye ambwira ko abohoye ariko Britney ansubiza ko akababaro kanjye akumva neza ariko kwisararanga bisobanura gutuma utwe ntacyo bifasha mu kubohozwa kwa mama wanjye bityo nkeneye kumutega amatwi akambwira umupango afite ariko gutuza kwanjye byakomeje kwanga biba ngombwa ko Adela va yamfata mu mugongo nkomeza cyane maze mbona gutuza ntega amatwi umupango wa Britney n'abandi bo wumva kubera ko adurise mbere yo kwitaba telefone yari yayishyize loudspeaker nuko atangira mbwira ko kuba bakidesi nk'umuntu uhorana n'inyeshyamba yihutiye kututanga ni umugambi yapanganye n'inyeshyamba ngo bafate umwe mu bantu bacu duhugire mu kumubohoza nabo babonereho icyoho cyo kuza guhirika ubutegetsi kubwo kuba igisirikare cy'igihugu nacyo kiraba gihugiye guhangana n'igitero cyacu ibyo inyeshyamba zikaba zabipanze nyuma y'uko umupango bari bapanze wo guhanganisha Metrobeti na Masofa upfubye nyuma y'uko abo bari bohereje guteza umudugararo hagati y'ibihugu byombi Metrobeti na Masofa bafashwe mpiri n'abantu batazwi bakaburirwa irengero rero umupango afite nuko nyuma yo kuba gufatwa kwa mama wanjye Nora biyobowe n'umugaba w'ingabo General Harisi na ministri w'ingabo General Edmond yasanze tugomba gushimuta abagore babo bakunda byahebuje aribo Dorise umugore wa General Harisi ndetse nawe mwenyewe nk'umugore wa General Edmond bityo nituba tubafite tuzabasha gukoresha General Harisi na General Edmond icyo dushaka rero dukeneye ubufasha bwa Sharitoni Oshea tukazana n'indege ye itabonwa na satellite tukaza kurwana n'abarinzi babo duhita tubashimuta aho bagiye guhamagara Dorise bagahurira hano turi bubasange tukabatwara Dorise tukamuhuza na mukuru we Adurise naho we nka Britney akatwiyungaho ku gitero tugiye kugaba ku nyeshyamba Britney yamaze kumbwira gutyo mubaza ikintu cyampumuriza ko ibyo byatuma mama sigara tekanye mu gihe turaba twashimusa abagore babo nunga mumubwira ko ahubwo impungenge mfite ari uko byatuma mama ababazwa kurushaho ngo tubagarurire abagore babo Britney nsubiza ko atari njye ugomba kujya mu mishyikirano nabo kubera ko amarangamutima yanganza bakumva intege nke zanjye nkisanga bayobye bityo turifashisha ari kimumakabe ufite ijwi rikakaye ku buryo ribakangaranya bakabona bakoze amahano yo gukora ku muntu udakorwaho muri ako kanya Adela yahise anyaka telefone ayivugiraho abaza Britney cyatumye bihutira gufata mukanyira rumenora kandi twarwanyaga inyeshyamba zihungabanya umutekano w'igihugu Britney namusubiza ko atari yo mpamvu bafashe noneho ahubwo bamuhoye ko twarashe ingabo z'igihugu cya Kentrone maze inyeshyamba zibikoresha mu guteranya ibihugu byombi Kentrone na Metrobeti zisobanura ko ingabo zaturutse muri Metrobeti zari zije gufata umuntu witwa Henry usanzwe ahiganwa n'umugore wereya n'igihugu cya Metrobeti ari bwo ubuyobozi bwa Kentrone bwarakaye bugashyiraho nyirantarengwa cyangwa se iritimetumu kuri Metrobeti ko bagomba kubagaragariza abo bantu babagabyeho igitero ku butaka bwabo bakanabashyikiriza ibyo bakaba batarabikora mu masaha 48 bakabashozaho intambara maze bakidesi nk'umwanzi ukomeye wa mama wanjye Nora akaba asanzwe adukeka yahise adutanga kuri General Harris na General Edmond atanga gihamya ko tutari mu gihugu
kandi aho duherereye hakaba hatazwe. Maze bumvira ibyo babwiye buhumye bagabigitero kuba Makabe Hotel televiziyo n'ibitaro, babwira chairman nora ko bakeneye general manager Neko Asha, we abasubiza ko yamahaye konji yo gutegura ubukwe akaba atazi yaherereye. Nora maze kubasubiza gutyo ntibanyurwa, bakomereza kuri Max Asha Hotel, babwira chairman Jesabera ko bakeneye general manager Adera, nawe abasubiza ko yamahaye konji aho yagiye gutegurana ubukwe n'umukunzi we akaba atazi aho yaherereye. Maze ibyo bamaze kubyumva basobanukirwa kuri kwa Bakidesi, nuko mwijoro bagaba igitero kuri Max Ashamba twara mama wanje nora byo kumushimuta. Angelo na Bera bashatse guhamagara mama wanje nora babuza babwira ko ntawe uburana n'umuhamba, bityo ntabwo babasha kurwanya igihugu. Bivuze ko baje gushimuta biyoberanyije mu kwigira amabandi, ariko arabize neza ko ari ingabo zoherejwe n'igihugu. Ahubwo ahita asaba Bera kuza kuvugisha Shangazi we, kubera ko ari we wenyine ufite ubushobozi bwo kumubohoza amukura mu menyo y'impyisi. Aribwo batwaye mama wanje, Bera gahita hamagara Britney nkuko mama yarabimusabye, maze amubwira ibibaye na Britney. Hamagara umugabo we General Edmond, amwinja amubaza icyo bamaze kugeraho mu kukumira intambara na Kentron. General Edmond amusubiza ko bari kugerageza gukora ibyo Kentron yabategetse. Aho bamaze gufata chairman wa Makabe ari we Nora nk'umutego wo gufata umuhungu we Neko Asha n'umukazana we wahazaza Adera, barababaga by'igitero baza kumubohoza. Bityo bamaze kuzuza inshingano ingabo z'ikigo cy'igihugu cy'ubutasi cya SRSS cyose, ku buryo tuza bahita badusukaho urusasi bohereza imirambo yacu muri Kentron. Nuko Britney arongera mubaza niba Nora barimo kumubabaza ngo abahe amakuru, amusubiza ko icyo bashaka ari umuhungu we Neko Asha n'umukazana we Adera, bityo bamufungiano hatekanye. Ahari byose n'umukozi wo kumwitaho ku buryo nk'umunyamategeko ukomeye naho azabona ahera bashinja ko bari baramushimuse. Britney yamaze gusobanurira Adera byose byerekeye ifatwa rya mama wanje Nora, nuko Adera arongera amubaza gihamya bashingiraho bavuga ko ari twebwe twagabye igitero kuri Kentron. Uretse amagambo ya Bakidesi na Tony Makabe, Britney amusubiza ko bihutiye kugendera ku byo Bakidesi na Tony Makabe bababwiye, ariko buriya bashobora no kuba babyemejwe n'indege twagiyemo twerekeza muri Kentron. Adera amusubiza ko mu bakoze urugendo rugana muri Kentron nge nabo tutarimo, kubera ko barebye abantu bishyura batugurira amatike mu mazina yabo. Abariyo tugenderaho bivuze ko nta gihamya n'imyidushinja ko twagabye igitero muri Kentron. Ikindi kandi ntabwo dushaka kumenyekana na gato mbere y'uko intambara turimo ishyirwaho akadomo. Bityo icyo gitekerezo yaraduhaye cyo kuba twashimuta abagore babo ba generale arumva atari ngombwa, kubera ko n'ubundi aricyo cyaduhamye icyaha. Ariko twigize nk'aho tutazi ibyabaye kuri Nora, bakabona nta muntu witaye kuza kumubohoza. Bashobora gutekereza ko Bakidesi na Tony Makabe bababeshye babateranya na mama wanje Nora, kubwo kuba barambambuye ibyaba Makabe. Kandi niyo bakwizera ibyo Bakidesi na Tony Makabe bababwiye, bakabona ko ari ubwenge twagize bwo kuvumbura agatego baduteze, n'ubundi ikimenyetso kidushinja cyangwa kiduhamya ko ari twebwe twagabye igitero muri Kentron ntacyo baba bafite. Bityo rero kuba birinze kumubabaza iyo ni intambwe ya mbere yo kwirinda kwiyerekana tugwa mu gatego baduteze. Ahubwo icyo twamusaba nuko akomeza kwinja umugabo we General Edmond, kugeza musabye uburenganzira bwo kwihurira na Nora ngo abafashe kumukuramo amakuru nk'umuntu bari bamaze kuba inshuti nk'abashoramari bakomeye mu gihugu. Ibyo baraza kubimwemerera nk'umuntu bazi ko nawe yarwananye na burugamba rwabahesheje kuba bicaye batemaje ku butegetsi bw'igihugu. Ikindi nanone baraza kubimwemerera biringiye ko abashoramari nta kindi baba bapfana uretse business, bivuze ko nta bushuti burenze baba bafitanye. Bityo kugira ngo bamwizere abumvishe ko yakwishimira kumva mama wanjye agiye hasa kigarurira amahoteli ye yombi amwihoreraho, kuba yaramutwaye umukozi ukomeye Bera no kuba akomeje kumutwarira abakiriya. Maze namara kugera imbere ya Nora atitaye ku buryo azamusanga kose azamubaze niba akeneye ko tuza kumubohoza, igisubizo azamuha nicyo tuzashyira mu bikorwa, kubera ko tumuzi nk'umuntu wa mbere ushyira mu gaciro kandi ureba kure cyane. Adera yamaze guha icyo gitekerezo Britney, abari aho nta ubwirije undi twisanga twamuhaye amashyi, na Britney amwikiriza amubwira ko icyo gitekerezo ari inyamibwa. Ariko amubaza icyo atekereza ku ntambara igiye korota hagati y'ibihugu byombi, mu gihe Metro Beti irabitabashije kudushyikiriza Kentron. Ako kanya Henry adusaba kumwegereza telefone, tuyimugerejeho ahita abwira Britney ko kuba intambara hagati ya Metro Beti na Masofa yaburijwemo na Riete na Kentana hamwe na Kapiteni Sharomu nyuma yo gufata mirinyeshyamba zari zigiye guhungabanya umutekano. Nibyo bitumye ubuyobozi bwa Kentron busanzwe bukorana n'inyeshyamba bagambana ko iyo ntambara ya Metro Beti na Masofa ipfuye bayimurira kuri Metro Beti na Kentron, kubwo kuba byibuze babonye urwitwazo rwo kuba twarashinga bo zabo. Bityo iyo nyirantarengwa y'amasaha 48 batanze bazi neza ko Metro Beti itabasha gufata abo bantu bagabye igitero ku nyeshyamba.
rero ayo masaha bayagenye ku buryo bwo kwitegura no gushyiraho intwaro ku murongo bakaba babizi neza ko nta gishobora gukumira icyo gitero ahubwo icyo bari bakeneye ari urwitwazo bazagaragariza urukiko mpuzamahanga mpanabyaha bagaragaza ko Metro Beti ariyo yabanje kubashotora nk'uko bari babipanze kuri masofa bakazana makidobya yo gufatwa mpiri kwinyeshyamba rero kubwiye mpamva ayo masaha 48 agomba gushira inyeshyamba twamaze kuzirimbura maze turebaho Kentron ihera igaba igitero kuri Metro Beti kubera ko nubundi atari Kentron yari kugaba igitero ahubwo ni inyeshyamba nyirizina naho ingabo za Kentron na masofa zikabivangamo zibaha ububasha n'ubufasha ngo bahiri ku butegetsi bwa Tesi bafasha kantona kwigarurira ubutegetsi nanone bakabikora bafasha Merite Yosheya na Brehme Yosheya gushyira hasi inyubako ndende y'abamakabe nk'abantu byitwa ko aribo bashyizeho abo ba perezida bombi Jeffery Maridoke na wa Masofa na Eirish Brethren wa Kentron aribwo buryo bashaka kwikiriraho na kantona muri Metro Beti babe batsinze igitego cyo kongera kwisubiza ibihugu bakoronizaga mbere yuko babyirukanwamo n'abamakabe maze banezezwe no kongera gusahura imitungo kamere iri mu gihugu. Henry yamaze kubwira Britain imipango y'inyeshyamba yose twumviraho abakorana n'inyeshyamba yaradutumiyeho tunasobanukirwa ko igitero cy'inyeshyamba muri Masofa perezida wacyo Jeffery Maridoke yarabizi mbese akaba yari yemeye kugambanira igihugu cye no gutamba abaturage be kugira ngo muramu we kantona yigarurire ubutegetsi bwa Metro Beti ahiritse mushiki we Tezi nuko twemeranya kugendera ku gitekerezo Dera duhaye tukaza gushyira mu bikorwa gahunda Henry duhaye yo kuba twakize hasi inyeshyamba mbere y'uko amasaha 48 ashira nuko Britney adusezera hatubwira ko agiye gushyira mu bikorwa ibya Dera musabye ako kanya Henry atubwira ko cyaradutumiyeho tukimenye ahubwo igikurikiyeho nuko ambarira urugamba kubera ko nyirantarengwa y'amasaha 48 iri kugenda ishira ku buryo ubu hashobora kuba hasigaye amasaha 28 yungama tubwira ko afite memory card yuzuyemo gihamya y'ubugambanyi bwa Jeffery Maridoke na Brethren ku buryo nabo tugomba kubakura ku butegetsi bagasimburwa n'abaharanira inyungu z'abaturage badakorera mu kwaha kw'abakoloni rero dogiteri Arisha akeneye kumubaga kwitako kubera ko arimo yayihishe muri ako kanya mutera ikinyara aramubaga amukuramo memory card Henry amusaba kuyihereza Adulise ibiriho byose akabishyira muri mudasobwa bagasigasira bashyira ku murongo amajwi n'amashusho aza gushyira hasi Jeffery Maridoke na Eirish Brethren bakaza kugenda bayatwoherereza bagende ku ntambwe tugenda dutera naho turaba tugeze tukiraho Charlton Osheya na Sevilla bagezaho ubona hari inkuru bazanye ako kanya Charlton Osheya tubwira ko ingirwa papa we Merite Osheya amaze kumuhamagara amusaba kubasubitsa ikiruhuko arimo agasubira mu kigo cy'ikoranabuhanga akorera akamukusanyiriza intwaro za kirimbuzi zose akazimujyanira muri Zetland Forest yiteguye kumufasha guhashya abanzi kandi agomba kuba yazigejejeho bitarenze amasaha 12 ako kanya Dulce makaba musubiza ko abonye impamvu yo kujya gufata intwaro nyuma yuko bari babuze icyo yasobanura ajya gufata intwaro zo gukoresha adufasha mu rugamba turimo nuko tuvuga ko ari wo mwanya guhamagara ari kimu makabe na Starone tugategura urugamba hamwe Adulce makaba akora yo telefone ahamagara ari kimu makabe bidatinze wana Starone binjiye aho batubwira ko dukeneye gutabarira hafi igihugu cya Metro Beti kubera ko Hitoni amaze kubaha amakuru ko bamaze gutegura amato menshi yo kwambuka ikiyaga cya Kentron n'ibimodoka bya Burende banyuza ku mupaka wa Yabis n'indege z'intambara ziza zunganirwa n'indege zitagira umupilote zituruka Iyope ari kimwe makaba yamaze kutubwira byose natwe tumubwira ibyo tumaze kumenya byose nuko dusanga urugamba rugiye kuzingira kuri Charlton Osheya aho inyeshyamba ari we zishingikirijeho natwe akaba ari we duhanze amaso bituma nta mpungenge zo kuba turi abantu bake cyane dufite kubera ko twiringiye misile Charlton Osheya dusukira kubanzi ibyo bituma tumubwira ko mu rugamba tugiyemo ameze nk'ishyiga ry'inyuma ku buryo tumubuze twari imbukira gushira bityo akora ibishoboka byose ku ndege na za drone nihaze kubikosa ryatuma umwanzi abona icyuho cyo kuturimbura tugahinduka amateka adusubiza ku kibazo cyari uburyo azana intwaro buryo n'ubundi amakosa atakoze akora izo ntwaro ntabwo yayakorera mu kuzikoresha rero kuba yarazikoreye zose ku giti cye bimuha ububasha bwo kumworohera kuzikoreshereza nk'uko guhumbya amaso byoroha Charlton Osheya yamaze kutumara impungenge dupanga uburyo agiye kuzana intwaro akazerekeza ku birindiro basizemo Hitoni ubundi azatanguranwe no guturitsa ayo mato na za Burende urugamba rusigare mu ishyamba gusa muri ako kanya Charlton Osheya yabajije umuntu muri twe wabasha gutwara indege
kubera ko byibuza akeneye kuzana indege ebyiri zipakiye intwaro. Stallone amubwira ko azi gutwara indege. Mu kumubaza uburyo yizasubiza ko yamenye kuyitwara akiri umwana no mu ishuri yizemo akaba yarigaga ibijyanye no gutwara indege. Nuko bemeza ko bagiye kujyana noneho twebwe tukagenda mu ndege dusanzwe tugendamo aho iza gutwara papa wa gutwarwa na papa wanjye Rikimu Makabe, kubera ko nawe mu byamaze iminsi yitoza harimo gutwara indege ku buryo yahise yimenya nko wari usanzwe ayizi. Ibyo kubyumva mpita nibuka ko kera n'ubundi akiriki yamane wa Makabe Hotel televiziyo n'ibitaro yari asanzwe afite indege ebyiri, imwe ya rusange n'indi ya private jet, bityo nta buryo ataba yaramenye gutwara indege. Ubwo Sharitone washya na Stallone badusize aho ngaho batubwira ko duhurira muri Kentrone, natwe dusigara twisuganya dupanga ko Henry na Edina bagiye kujyanwa kurwarizwa kwa Adulise Makabe, aho bazajya bitabwaho na Diera Aresha na Shera nk'abantu bize ikiganga. Ariko kuri njyewe mbabaza icyo batekereza ku kuba Meriteye Osheya yamenya ko Sharitone Osheya yamugambaniye agashaka kumwihoreraho akagaba igitero kuri Adulise Makabe nk'umuntu azi neza Sharitone Osheya azirikana, akaba ari nawe wamushyikirije Sharitone Osheya umunsi amwadobuta. Ibyo babyumvise basanga koko mfite ukuri, bemeza ko noneho Edina na Henry baguma mu bitaro kuzageza tuje kubatwara tukaberekeza imetro betu rugamba rurangiye. Bivuze ko narasina Rohima na Rohani bagomba kujya batahana na Aristide mu rugo rwa mama wanjye Nora. Nuko dusezera kuri Henry atubwira ko tugomba kubikora, naho we azaba turi inyuma ku itumanaho atuyobora nk'umuntu uzi neza ishyamba ryose. Nuko tumusiga ganira n'umugore we Reyaha hamwe na Adulise Makabe na Arikimu Makabe, dukomereza mu cyumba Edina rwariyemo dusanga gihuje urugwiro na murumuna we Sherari Yesi, bigaragaza ko bamaze kwibwirana. Nuko tubwira Edina ko tugiye ku rugamba bityo akomeza rwa rugukira, urugamba nirurangira tuzaza kumutwara, ariko waganzwe n'ikintu gatubwira ko duhangayikiye cyane. Viramuhumuriza ko musaza we akaba umukunzi we Sharitone Osheya amwizeye ko araza kuturindisha misire, bityo azaterwa ishema no kugira umukunzi w'ikirangirire. Ntabyo gutinda twese twamusezeyeho tumuhobera, dusezerana kuri Sharari Yesi. Maze Diera na Aresha baraduherekeza mu gusohoka duhubirana na Liberata yaraje kutureba hoberana n'umukobwa we Adela biratinda, kugeza Adulise Makabe avuye akamubwira ko arimo kudukerereza. Abona kumurekura vayo nanjye arampobera, nuko tuvayo waganira n'umukobwa we Adela. Bidatinze twageze ku ndege dutangira gusezera ku basigaye aribo Aresha, Diera, Adulise Makabe na Liberata. Nuko Adela wari wagowe no kurekurana na mama we Liberata wari umuhangayikiye cyane, aba ari we winjira nyuma indege ihita yifunga, na Arikimu Makabe ahita yihagurutsa yizamura mu bicu iyo kure cyane ku buryo itagaragara. Nuko mvugana na Angelo ambwira ko we Bera, Hodari, Maombi, Berisha, Marone, Marume na wana Martinez bageze kureberekeza muri Kentrone kuza guhura natwe. Mubajije amakuru ya mama nsubiza ko Britney yamaze guhura nawe agasanga atekanye, ndetse ubwo akaba ari umwisabira ko dukomeza misiyo yacu kugeza tuyirangije. Ibyo kumubohoza bizaze tumaze gushyira hasi abanzi b'amahoro, bityo impamvu Britney atabashije kutwiyungaho no kugira ngo agume hafi ya mama cyane yumvisha General Edmond na Harris ko arimo kumwiyegereza cyane ngo arebe ko yamukuramo amakuru. Ibyo namaze kubyumva ndiruhutsa cyane, ariko ngira impungenge zuko aba Makabe Hotel televiziyo n'ibitaro na Max Asha Hotel babisize byonyine. Angelo ampumuriza ambwira ko aba Makabe Hotel televiziyo n'ibitaro bayisigiye Deborah Makabe wabayagiye mu kimbo cya mama wanjye Nora, hamwe na Raisa wabayagiye mu kimbo cyanjye nka general manager, naho Max Asha Hotel bayisigiye Sanchia wabayagiye mu kimbo cya chairman Bera, bazana na Yolanda abagiye mu kimbo cya CEO Angelo, naho kapiteni Sharom na Lieutenant Kentana basigara nk'abarinzi bakomeye bakaba bujuje ba mudahusha impande zose ku buryo nta wazingira amagiye kuzivogera. Ibyo namaze kubyumva numva bipanze neza, mbashimira uburyo byose babiteguye neza. Angela nsubiza ko byose byateguranwe na Britney na Nora, mu gihe abafunze Nora bari aho n'ibyizere byinshi ngo Britney ari kubakurira amakuru muri Nora yewe, batazi ko bari gutegura urugamba mu kimbo cyabo indani. Ubwo namaze kuvugana na Angelo mbwirwa ko ari njye usigaye ntarambarira urugamba, kureba mbona abandi barimo gusohoka mu byumba by'indege bahinduye imyambaro, aho bambaye imyambaro ya gisirikare ndetse ubona bifunze nk'abakomando. Nuko mva yo ngana mu cyumba mbonye dogiteri Ortega aturutsemo, nsangamo murumuna wanjye dogiteri Arisha arimo kwifunga. Mubaze impamvu we na dogiteri Ortega barimo kwifunga bya gisirikare kandi ari abaganga,
ansubiza ko nubundi mu rugamba baraba baturi inyuma nabo bafashe intwaro ku buryo nabo barurwana noneho umuntu uraswa bagahita bamusamira hejuru bamuha ubufasha bwihuse badakererewe bityo bagomba kwitegura nk'abandi basirikare bose kubera ko aho bagiye atari mu bitaro ubwo murumuna wanjye dogiteri Arisha yanyeretse icyumba njya kwiteguriramo mu kugiramo nsanga harimo dushe nkuramo ibyo nambaye ndoga nsoje mvayo murumuna wanjye ampereze swim ndihanagura n'amavuta ndisiga nuko anyerekana imyambaro ingenewe mu kwambara mfasha gufunga ibipesu by'ishati akomeza mfasha kwambara inkweto zimfungira neza ambwira ko ngomba kubikora ngakomeza gutera mama wacu Nora ishema nk'imfura ye Arisha yamaze kumfungira ndahaguruka dukubitana ku bitugu tubwirana ko tugomba kurwanira ishyaka umuryango wacu waba makabe n'igihugu cyacu cya Metrobet no kudusohoka aho ngaho dusubiraho twasize abandi tumaze kwicara nezezwa no kubona Adera na Vira bavuye yo baberewe n'imyambaro ya gikomando mu buryo ntazi nisanga nahagurutse mbaterera Sariyute nyuma y'urugendo rero twaje kwisanga indege itangiye kumanuka kureba tubona iparitse muri cya gisambo yadukuyemo itujyana iyo ari kimpa makaba yihisha mu bihuru ubundi tuvayo n'amaguru dusangiye modoki dutegereje kureba umuntu waje kutwakira ntungurwa no kubona ari Abigail amwenyewe mu kwibuka amateka ye y'ubutagondwa bwe muri gereza nsanga nawe ari ndindwanyi twungutse ntabyo gutinda twinjiye mu modoka kuva kuri ngewe Adera ari kimpa makabe Reya Havia Vira dogiteri Arisha ndetse na dogiteri Orutega maze Abigail adutwarira ku muvuduko udasanzwe nyuma y'umwanya uterambiranye yatwinjije muri Zetland Forest ndani kugeza tugeza aho imodoka idashobora kurenga Abigail araparika dusaba gusohoka ubundi akura y'intwaro araduhereza ngo tuzitwaze nk'ubwirinzi nuko atujya imbere tuzamuka umusozi nyuma y'umwanya uterambiranye twaje kugera kuri ya ndake batubwiye twakirwa na Hitoni wahisa duhuza n'abandi bari kumwe kureba nezezwa no kubona Angelo Bera Hodari Maombi Berisha Marone Marume na wana Martinez bahageze kurebana none ntungurwa no kubona Rodrigue na Stimera nabo bahabaye mbabaza nibo kwezi kwa buki bahisemo kuza kugukorera mu ishyamba bansubiza ko bakeneye kukuryoherwamo n'imiziki y'amasasu kureba ku rundi ruhande ntungurwa no kubona imfura ya General Dimonde na Britney ariwe Reyimonde ari kumwe n'imfura ya Hitoni na Keisha ariwe Aisha muko basuhuza mbaza Reyimonde buryo araho ngaho ansubije zako yaje guhagararira mama we Britney utabashije kuboneka muri icyo kirori cy'amasasu mu gukomeza gusuhuza bansanze ntungurwa no kubona Horiane umukunzi wa Sherali Yeze mu kumubaza uburyo araho ansubiza ko yaje gutaramira abanzi b'amahoro mu ndirimbo umukororombya mu gukomeza kuzenguruka bansanze aho mbona abandi bagabo babiri ntazi hito nambwira ko umwe ari murumuna we Horandi usanzwe ari koloneli mu ngabo za Kentrone undi akaba ari mubyara we Hakimu Herebu uvuka kuri Nyirarume Jihad we akabasanzwe ari umukuru wa polisi muri iyo ntara turimo nsoreza ku wundi mugabo virahita ambwira ko ari Nyirarume wa Stallone akaba yitwa Berike ibyo mu kubyumva nagizemo ikintu cy'ikikango kuba mu ikipe yacu hivanzemo abandi bantu ntazi ariko nirinda kubitindaho kubera ko kuba ari kimuma kabe yemeye kubakira mu ikipe yacu hari icyo byasabye ngo abizere ikirenze ibyo bafitanye amasano ya hafi n'abasanzwe mu ikipe nuko nk'abantu bashya tugezaho ngo ha Koloneli Horandi na Kapiteni Hakimu Herebu batangira kudutembereza indake yose n'ibyumba byose biyigize batubwira ko ari ya ndake yahoze ari ya Masiye Papa wa Morugani na Charlotte akabasekuru wa Jonas na Juliene akabasekuruza wa General Harisi Raisa Merisa na Arisa mu kutuzengurutse indake yose dutungurwa n'uburyo yubatse neza nk'inzu isanzwe tubona uburyo abantu ba kera bari abahanga mu gukomeza kudutembereza indake batwereka icyumba Morugani na Matatias Makabe bahishemo abakunzi babo Tamara na Charlotte Makabe igihe bari bahanganye n'abakoloni Koloneli Horandi na Kapiteni Hakimu Herebu bamaze kudutembereza indake yose dutangira gutegura intwaro no kuzikira ku murongo mu kubaza iyo Charlton Osheya na Stallone baheze viransubiza ko biteganijwe ko bagera ino urugamba rwegereje kugira ngo Merite yo Osheya adahita avumbura ko yagambaniwe agashaka andi mahitamo nuko nko mu masaha y'igicamunsi badutumira gufata ifunguro dusangira dupangira hamwe urugamba nk'ibisanzwe ari kimuma akabatubera umugaba w'ingabo nuko mu gupanga urugamba no kutugabamo ibyiciro n'amatsinda atubwira ko mbere y'uko urugamba rutangira dukeneye abantu binjira mu nyeshyamba indani kugira ngo bavangure inyeshyamba n'abasivile bafashwe bugwate n'inyeshyamba nuko tubashyire ku ruhande maze bidufashe kujya turangira Charlton Osheya na Stallone aho barasa ibisasu bya kirimbuzi njyewe nahise mbabaza igihe biteganijwe ko inyeshyamba ziza kugaba igitero kuri Metrobet
Hitoni ansubiza ko inyeshyamba zirindiriye Sharitoni Osheya kwazana intwaro za rutura zibarinda mu rugendo rwo mu mazi no ku butaka baraba barimo kugeza binjiye muri Metrobet. Noneho Sharitoni Osheya akabona kohereza ibisasu bya misire bihirika bamakabe hoteli televiziyo n'ibitaro nko gutanga imburo warning ko ingoro ya perezida ariyo ayise hawuze abayirimo bagomba kuyisohokamo byihuse itarabagwira maze bakayizengurutse indege zuzuye mesire. Nuko Cantona akavayo avayo afata ubutegetsi maze amakuru ya mbere abaturage bakira mu gitondo akabayo kubamenyesha ko igihugu cyasubiye mu maboko y'abanyiracyo nyuma y'imyaka 14 kigaruriwe n'ibyigomeke. Hitoni yamaze kunsobanura iby'imigambi n'imipangu y'inyeshyamba zihanze amaso Sharitoni Osheya nk'umuntu ugiye kubazanira intwaro zirangiza urugamba rwo gufata Metrobet mu kanya gato nk'ako guhumbya. Ari kimoma akabakomereza hapanga uburyo turwana urwo rugamba atubwira ko abinjira indani bajya kubohoza imbohe ari abigeze kwinjiramo mbese bazi ingando neza bivuze ko ari njyewe na Adera kubwo kuba ari twebwe duherutse maze tukihitiramo abandi bantu nka babiri tujyana. Noneho abandi bagakikiza ingando y'inyeshyamba yose barasa abaraba bacika ibisasu Sharitoni Osheya na Stallone baraba babasutseho. Ari kimoma akaba yamaze kuduha umurongo w'uburyo tugiye kurwana urwo rugamba ngina Adera twemeza Beranavira twarwanya urugamba rukomeye muri Vedinedi ko aribo tujyana. Noneho Colonel Horandi na mubyara we Kapiteni Hakimu Herebu tubemeza nk'abamudahusha baraba barahantu hitegeye kubera ko aribo bazi iryo shyamba kuturusha akaba ari nabo basangwa muri Kentrone ugereranije n'abandi twese twaje duturutse mu bice bitandukanye hanze ya Kentrone uretse wenda Abigail na Horiane. Ibyaba mudahusha bimaze kuvaho ari kimumakabe agena indi kipe igizwe nawe mwenyewe hamwe na Reya Marumenowa Martinez Hitoni Rodrigue Berisha na Berike bagomba kuvayo banyura mu cyuho cy'inyeshyamba ziraba ziturangariyeho bakazikengeramo baza kuduha ubufasha ariko by'umwihariko Berisha na Martinez nk'abantu babaye mu ngando y'inyeshyamba akaba aribo baza kubayobora aho abakuru b'inyeshyamba bihisha bajye kubagota naho Abigayera Hodari na Stimera bo bakaza gusigara barinze ibirindiro byacu banadutunganyiriza iby'itumanaho ntirinze kuvaho bakaza kuba bayobowe na Hodari wize ibijyanye n'itumanaho naho Angelo Marone Raymond Ayisha Uhoriyane na Mawombe bo bagomba gupakira intwaro nyinshi kugira ngo abashiriwe bajye baza gufata izindi noneho bo by'umwihariko bakajya barwana bagerageza kurinda izo ntwaro ngo ntizitigarurirwa n'abanzi. Ikindi kandi bo barajya bareba ku ruhande rwasumbirijwe cyane baze gutanga ubufasha ku ruhande rw'abaganga aho Dogiteri Arisha agomba kugenda inyuma y'ikipe iyobowe na Arikimu Makabe ngo uhuye n'ikibazo amutabarire hafi naho Dogiteri Orutega we agome mu ndacya ategereje abo bamuhamagarira gutanga ubufasha. Ubwo twamaze kwicama amatsinda atandatu twemeza ku itsinda rya mbere rigizwe nanjye Adera Beranavira riyoborwa nanjye itsinda rya kabiri rigizwe na Arikimu Makabe Reyaha Hitoni Martinez Rodrigue Berisha Berike na Marumenowa rikayoborwa na Arikimu Makabe itsinda rya gatatu rigizwe na Angelo Marone Raymond Ayisha Horiane na Mawombe rikayoborwa na Angelo itsinda rya kane risigaye mu ndake rigizwe na Abigail Hodari na Stimera rikayoborwa na Bigayere itsinda rya gatanu rigizwe na bamudahusha babiri aribo Colonel Horandi na Kapiteni Hakimu Herebu akaba aribo bigenera uburyo bayoborana hakaba hasigaye itsinda rya gatandatu ry'abarwanisha indege aribo Sharitoni Osheya na Stallone aho birumvikana Sharitoni Osheya arabayoboye Stallone. Ntabyo gutinda twarangije gushyiraho itumanaho dutangira no kurihuza na za mudasobwa abasigara mu ndake baze gukurikirana inzira turaba tunyuramo batuyobora hatekanye cyangwa bakanaduteguza ibibazo tugiye guhura nabyo ndetse iryo tumanaho rikaza kwifashishwa n'abari mu ndege bakarikoresha bareba aho duherereye ngo tudashiduka batwirasiye. Umugoroba wageze gutegura urugamba mu kuvugisha Sharitoni Osheya ngo twumve aho bageze twinjira indani mu nyeshyamba twiringiye ubufasha bwabo ntungurwa no kumva ku itumanaho twitabwe na Britain wahise atubwira ko yasanze icyo kirori atagicikwa bigatuma ahitamo gukikisha mama wanjye ku giti cye ku buryo twebwe bari bategereje ntaho duhuriye no kumucikisha kubera ko yamaze kubona mucikishije yihamagarira umugabo we General Dimonde amubwiza ukuri ko atakwemera inshuti yifungwa maze Adrice Makabe yohereza umuhungu we Sharitoni Osheya kubafata muri kuri cya kibuga maze mu buryo bwo kwirinda ko General Harris na Edmond baza kwadukira abafite aho bahuriye na Nora bamenyesha Hezibora Osheya wa mushiki wa Sharitoni Osheya
ko umubyeyi wamugize uwo ari we mu kuba umunyamategeko ukomeye yafashwe agafungwa mu buryo butemewe n'amategeko. Bityo butuvuga na Hezbollah Oshe yari mu nzira zo gucana umuriro kuri leta, yafunze umunyamategeko Nora mu buryo butemewe maze bagorwa no kubura ibisobanuro kubwo kuba nabo baraba batazi irengero rye. Ibyo bitume aribyo bibandaho ntibaze kubangamira abantu bacu. Nuko Hezbollah Oshe yamu gukomeza kubura Nora, abateze urwego mpuzamahanga ruharanira uburenganzira bwa muntu buze gukora iperereza ku bayobozi ba Metropet. Britney yamaze kumbwira ibyo kuba mama wanjye Nora atakiri mu maboko y'ipsisi. Numva noneho nibwo ntuje byuzuye kubera ko aribwo byari bimpaye icyizere cyuzuye ko mama wanjye Nora atekanye. Nuko Britney aduhuza na Sharitoni Oshea atubwira ko we na Stallone intwaro bazizanye ku bwinshi, bityo dukeneye kutibeshya kuri ku mibare tubahaye aho barasa ku buryo hano tuzajya tumubwira kurasa nta kosa riza kubamo. Sharitoni Oshea akimara kutubwira gutyo numva mama atubwiye ko dufatiye runini naho we agiye kudufasha mu by'ikirere. Bityo dushatse twatangira gushyira mu bikorwa ibyo twateguye, mpita mbasaba kubanza kuturasira amato y'intambara na za burende tukingirira mu cyuho cyo gukangarana kw'inyeshyamba. Ibyo nabyo babyumva vuba kubera ko twumvise ibintu biturika, natwe dutangira gutatanira mu byerekezo twateguye turemewe n'ibitwaro. Nuko njyewe Adera Vira na Bera tuza kwisanga indani mu ngando nta nkomyi kubera uburyo ibyo kuba Sharitoni Oshea wari kumwe na mama wanjye Nora baturikije amato na Stallone wari kumwe na Shangazi Britney baturikije za burende byari bibakangaranije bagatumizaho inama y'igitaraganya. Aribwo twageze aho abaturage bafungiye hameze nka gereza turababohoza, tubereka inzira banyuramo bacika tubarangira n'icyerekezo bagenda baganamo. Ariko ayo makuru yo gucika kw'imbohe n'igitero cyacu agera ku nyeshyamba mu kanya gato nk'ako guhumbya kubwo kuba muri izo mbohe harimo n'abamaneko. Muri ako kanya tubona bavuyeyo n'igitero gikomeye, njye na Bera dufata uruhande rumwe noneho Adera na Vira bafata urundi ruhande. Twitsimba munsi y'urutare maze abatwatatsemo kuvayo batatanira impande zitandukanye, tubakiriza urusasu rwiganjemo ibiturika batangira kugwirirana abandi bashwanyukira mu kirere. Ariko nabo mu kubona ko amasasu arimo guturuka batangira kuyatwoherereza bayasukiranya ku bwinshi akaza tunyura hejuru. Twisanga tutagifite ubushobozi bwo kwegura imitwe munsi y'urutare kubera ko imitwe yari guhita ihubirana n'imvura y'amasasu. Mu kubona imvura y'amasasu itubanya amahindu tubwirana ko dukeneye gusubira inyuma kubera ko abaturasa aho bakomeje no kudusatira ngo badufate mpiri. Ariko dusanga twaba twikiza habona amasasu yari yatubuza akatubona ubundi akadutobora aduhinguranya. Ako kanya Vira ahita avugira ku itumanaho ko dukeneye ubufasha bwa drone n'indege. Ariko Sharitoni Oshea yasubiza mushiki we Vira ko imibare arimo kumuha basanze nta ntera irimo ugereranije naho turi ku buryo natwe twarasirwamo, bityo dushaka uburyo dushyiramo intera niyo y'abantu barahita batanguranwa nuko badusukaho urusasu babaturitse. Ariko tubasubiza ko bidashoboka na gato, bityo twamaze kwakira gufatwa nk'imbohe z'intambara tugira amahirwe inyeshyamba duhanganye zikaba zikurikiza amategeko agenga intambara. Kubera ko twiteguye kumanika amaboko tuzamura indege tuzamura ibendera ry'umweru, ariko mu gihe tukijya kurizamura twumva rikimuma akaba dusabye kudakora ikosa ryatuma twisanga dushyira hasi kubera ko abuduhanganye bameze nk'impyisi ku nyama. Bivuze ko babonye amahirwe yo kuturasa batatinzamo ngo nuko twamanitse amaboko maze tukaba dupfuye bugwari. Rero tureke gutsindwa urugamba aribwo rugitangira. Ikirenze byo guhagarika urugamba tudashyize hasi inyeshyamba ntabwo biri mu mipangu ye kubera ko twaba twataye igihe cy'ubusa n'ibintu byinshi twashoye muri urwo rugamba bigapfa ubusa, nk'uko bigendekera umucuruzi wakusanije urushoro akarangura ibicuruzwa yarangiza akabura abakiriya kugeza ibicuruzwa bimuboreyeho. Ikirenze byo gutsindwa tubanje kumanika amaboko byadusigira igisebo n'igisuzuguriro kubwo kuba ari twebwe twigabye tugaba igitero, bityo we n'ikipe ye ayoboye bamaze kwiyahura rwagati mu kibuga cy'intambara aho bazengurutswe impande zose n'abanzi. Rero kubw'iyo mpamvu bakeneye ubufasha bwihuse cyane buturuka kuri Angelo n'ikipe ye ayoboye, bityo bakemara kuvayo natwe turabatubonye agahenge tuzamuke twihutira kubaharurira inzira banyuramo basohoka hagati y'abanzi maze ikibuga tugiharire Sharitoni Oshea na Stallone kubera ko imbohe twashakaga kubanza kubohoza zigeze kure zicika. Ari kimwe makabe yamaze kutubwira ayo magambo twumva urusasu rusetse byanyabyo rwivanga n'urusaku rw'umutonoma nk'uw'intare twese turakangarana cyane. Ndabyumva neza uburyo ari kimwe makabe ubukana afitiye gushyira hasi abanzi butumye abazengurutsa mu rusasa tonoma cyane.
natwe twisanga twateye akama mu rusaku rw'inca baduhanganye bahinda umushyitsi kureba tubona bari batangiye kudusatira basubiye inyuma bajya guhangana n'ikipe iri kumwe na Rikimu Makabe hamwe n'ikipe ya Angelo ije batabaye natwe tuba tubonye agahenge ko kuzamura imitwe tubasukaho urusasu birarenga tuzamuka tuva munsi y'urutare dufata uruhande rumwe dushyira abagabo hasi mu buryo bwo guharura inzira abagize ikipe iyobowe na Rikimu Makabe banyuramo bava hagati y'abanzi maze mukorasa na turebana bisa uko twigabanyije kabiri ngewe na Bera umwe yikinga ingabo undi akarasa abanzi yihishe inyuma y'uwakinze ingabo no kuradera na Vira nabo babikora gutyo umwe yaruha gakinga ingabo undi akarasa urufaye rw'amasasu yikinze inyuma y'uwakinze ingabo ariko uburyo bwo duhanganye bari benshi bamera nk'abatwiyahuye ibyo kurwanisha intwaro twisanga bitagishobotse dutangira kurwanisha imibiri n'ibyuma by'ubwoko bitandukanye maze nato twihutira gukura inkota mu rwego bati twari twaziziritse ubundi abagabo duhangana nabo karahava ku buryo twese nk'abantu twaje guhagarika inyeshyamba no gukumira igitero bari bagiye kugaba kuri Metro Beti n'abamakabe twari twakamejeje twiteguye guhangana kugeza ku mwuka wa nyuma ibintu byatumye turwana twirekuye cyane tumeze nk'aho ntacyo duhomba ibyo buzima byacu tutabyitayeho na gato ahubwo ikintu kiri mu mitwe yacu ari ukubona igihugu cyacu gitekanye n'inyubako ndende y'abamakabe ikomeza guhagarara yemye nk'umunara muremure bose banezezwa no kurangamira maze abagabo dukomeza kubamarira hasi twisanga turwanire hejuru yabo twabashyize hasi ariko uko dukomeza kubashyira hasi twibwira ko turimo kubagabanya ahubwo tukabona nibwo barushaho kwiyongera imibiri yacu nayo itubwira ko imaze kunanirwa ari Rikimu Makabe nk'umuyobozi w'urugamba tubwira ko ibyo turimo bitarangira kubera ko n'abana baturimo bamaze kunanirwa cyane bityo dukeneye gushaka uburyo dukuraho umuriro w'amashanyarazi aho hagacura umwijima wicura burindi maze tugakikira mu mwijima akazi tukagaharira indege ibyogajuru na drone mita mvuga ko nge na Bera dukeneye abaza kurwanira mu ruhande twarwaniragamo bagasigara bo duhanganye kugira ngo batadukurikira cyangwa bose bahakirwe bakirundira kuri Adera na Vira mu kanya gatatu bona bamudahusha bombi Colonel Horandi na Kapiteni Hakimo Herebu bavuyeyo batubwira ko akazi kabo gasa nakarangiye bityo n'inyubako ko tujye kuyinjiramo nta bamudahusha bahari kubera ko bamaze kubashyira hasi mu ibanga ku buryo abarindi hasi batazi ibyabaye ngo bohereza abandi bamudahusha nabyo gutinda nge na Bera twigira nk'abashyizwe hasi ubundi turanyonyomba tujya kuzenguruka hagana mu gikoni mu kujya kugera kuri ya nyubako mita mbwira Bera ko dukeneye guhindura imyambaro tukambara nk'inyeshyamba kugira ngo tudakererezwa no kubanza gukura mu nzira barinzi inyubako kandi dukeneye umwijima byihutirwa nuko twitiza imyambaro y'inyeshyamba zashyizwe hasi ubundi tuvayo twihuta nk'abazanya makuru mu kugera ku muryango tubona ko biteguye kuduhagarika ngo abari bo tunyuzeho amakuru tuzanye duhita tubarasa vuba vuba tubanyura hejuru turasa n'abarimo indani batwitambitse nkomereza muri cya cyumba nakuyemo Henry kubera ko ariho ryari izingiro ry'insinga zicanira inganda zose mu kugera mu ncagagura insinga vuba vuba mu gihe Bera ncungiye umuryango ntabyo gutinda umuriro uhita ubura hose ako kanya numva Bera ambwiye ko afashwe n'abaturutse mu gisenge cy'inyubako bakamubwira bamutunguye mpita nsohoka vuba vuba ngwira bamufashe tugundagurana muri uwo mwijima muri ako kanya tubona batangiye kudukongeza amatoroshi ariko tugerageza kwirwanaho tunasaba ubufasha bwihuse hashize akanya twumva urugamba rwaremeye hanze y'inyubako mu kanya gato sharito natubwira ko ajya kohereza igiturika iruhande rw'inyubako ngo abuduhanganye bakangarane natwe tubona uko tubava mu nzara ariko atorohereza igisasa tubwira ko dukeneye kwirwanirira kubera ko we na Nora Stallone na Britney ne bazengurutswe n'indege 10 z'intambara bityo bagiye kurwana urugamba rw'ikirere naho urugamba rw'ubutaka turwimenyere ibyo twamaze kubyumva dusanga n'ubundi guhunga duharugara indege na drone ngo bidukorera akazi twana niwe ntacyo bikivuze mpita nunguka igitekerezo cyo gutega ibiturika ndangije menyesha abo turi kumwe bari hafi y'inyubako ngo barwane bareba ku masaha mu minota 5 inyubako irabituritse Vira dusaba ko noneho turwana n'amatoroshi ariko ibyo ntabwo byari gushoboka kubera ko inyubako bahise bayuzuza amandi matara ya gakondo urumuri rwuzura inyubako yose barongera baratubona ubundi duhebera urwaje dukomeza kwirwanaho tubari minota mbonye habura umunota umwe nsakuza mvuga ko ibisasu bigiye guturika maze twese nabo twari duhanganye dusohokera rimwe twisanga hanze mu mwijima w'icuraburindi ako kanya ibisasu biraturika inyubako iragurumana mu gihe abo duhanganye bagikingiranye ari Rikimu Makabe bagikangaranye ari Rikimu Makabe dusaba ko dutatana bigendanye n'amakipe turimo tukaba tugiye mu bwihisho mu gihe turindiriye abarwanira mu kirere nuko nge na Bera aho twitsimbye dusigara tureba mu kirere uburyo urugamba rwakamejeje hagati y'indege Sharitone Oshea na Stallone bakamejeje mu kurasana n'izo ndege bazihanura imwe kuri imwe ako kanya Sharitone Oshea yavuga ko kohereza misile ku ndege bahanganye
kuzimya misile baboherereje no kuyobora drone icyarimwe bidashoboka kandi gukoresha misile gusa birimo kugorana kobera ko barimo guhita bazizimya biricya keneye ubufasha bwa vira bwo gukoresha bwa bumenya herutse kumuha ubwo yamutozaga uburyo bwo gutwara drone no kuzirashisha biricya giye kumwoherereza drone ubundi atangira kuziyoborera ku ndege bahanganya azisukaho misile nyinshi zisukiranye icyarimwe ku buryo haburo uburyo bazizimya kubera ko asanze we na Stallone batabasha kwifashisha izo ndege zose icyarimwe zirimo n'abasirikare benshi kuri buri umwe afite inshingano ze zihariye mu gihe bo bagomba kwimenyera byose uretse Britain na Nora bari kubafasha kuyobora indege gusa kubera ko ntaho bigiye gutwara indege ntaho bigiye gutwara indege Sheraton Osheye yamaze gutabaza mushiki we Vira na wamubwira ko yiteguye na mudasobwa akaba yamaze kuyitegura mu kanya gato tubona amatara menshi yuzuye mu kirere duhita tumenya ko ari za drone Sheraton Osheye yohereje ako kanya tubona drone ya mbere sohotsemo misile eshatu icyarimwe zihita zituritse indege imwe ishwanyukira mu kirere mu kanya gato tubona indi irashwanyutse indege esheshatu zose Vira yaramaze kuzihanura mu kanya gato nk'ako guhumbya ziyongera kuzinda eshatu Sheraton Osheye na Stallone bari bamaze guhanura ariko indege imwe yari isigaye mu kuyirasa biranga birangira imucitse yisanga hasi mu ngando bigaragara ko hari abishaka gucikisha mu gihe Vira asabye Sheraton ko yohereza izindi drone kubera ko izindi zishobora kuba zashiriwe Sheraton Osheye yamusubiza ko iyo ndege irokotse misiri ikozwe nk'izo barimo aho yazikoranye ubudahangarwa bwo kudakorwaho na misiri yariyo yose ariyo mpamvu drone yazoherezaga misiri zigaturika zitarayigeraho bisobanuye ko iyo ndege ari ya Meritee Osheye ikaba aribo ije gucikisha ikaba ari abo ije gucikisha bityo turwane no kuva batangira akazi kabo ko gusenya ibyo birindiro kwebwe aho twari turi twafashe indeba kure tuyerekeza ku ndege tubona hari abarimo kuyicikiramo kwitegereza neza tubona ni Meritee Osheye Cantona Major Soriano n'abandi bantu bibikomerezwa ntarimo kumenya mu gushaka uburyo tubahagarika tubona irarinzwe bikomeye cyane ako kanya twumva Sheraton Osheye tubaza niba turi kure ngo atanguranwe nuko binjira mu ndege abasukeho urusasu mu gihe atararangiza kuvuga twumva Berisha avugiyemo ko atiteguye kubona Major Soriano amucika ibyo bivuga yiruka amwataka mu gushaka kumuhagarika ngo akazagaharira abari mu ndege tubona yageze kure twihutira kubuza Sheraton Osheye kohereza ibisasu ahubwo dusigara turwana no kurinda Berisha ngo ataraswa uko Berisha yagasatiriye indege yayigezeho aciye hagati y'inyeshyamba azihigika ku ruhande n'imbaraga nyinshi azamuka ku maesikariye y'indege ahita akurubana na Major Soriano wari usigaye ukurura ukuguru kumwe ngo yinjire mu ndege bahanantuka hasi indege ihita ihaguruka isiga Soriano gutyo maze asigara agundagurana na Berisha n'izindi nyeshyamba ziramukikiza mu kubona Berisha agiye guhura n'iryo shyano kuri njye nabonye indege ikikishije Meritee Osheye iduciye hejuru mpita nkura y'igisasu mva yo nirukaho nyireba neza nyoherereza roketi ariko roketi ikijya kuyigeraho ihita izima nk'umwambi w'ikibiriti uhutwe n'umuyaga abari bwo nsobanukirwa ibyo Sheraton Osheye yatubwiye kuri izo ndege yakoranye ubudahangarwa muri ako kanya Stallone yadusabye kwirinda kwivanga n'inyeshyamba tujya gutabara Berisha maze Britain amanura indege byo kubarangaza no kubatatanya mu gihe Sheraton Osheye yagiye gusigara ahanganye n'iyo ndege ikikishije Meritee Osheye Cantona n'abandi bantu tutamenye mu kanya gato indege yamanutse abari birundiye kuri Berisha batatana bayirasaho bahunga Rodrigue avayo yihuta ajya kwakira Berisha uzanye Major Soriano bavayo bamukurubana Stallone atubwira ko noneho dukeneye kujya kure dusubira ku birindiro byacu ubundi akazi tukakaharira indege na drone ubwo twakoze uburyo twitarurira ingando Stallone atangira kubasukaho imisile asa nk'uwabitambitse mu nzira igana ku kiyaga mu guhungira ku rundi ruhande indege irimo Sheraton Osheye na Nora ihita ibitambika ubundi babasukaho urusasu babazengurutse impande zose kubera uburyo na Vira yararimo kubasukaho ibiturika akoresheje drone naho Koloneli Hakimu Herebu na Berike nkaba mudahusha bari basubiye mu byicaro byabo bakomeza kurasa abacika maze baragenda barabatikiza koko ari kimwe makabe atubwira ko urugamba rwa mbere rurangiye bityo dukeneye gusubira mu birindiro byacu dusiga Sheraton Osheye na Stallone batwika ingando yose y'inyeshyamba tugera mu ngando nabo basoje akazi Sheraton Osheye atwiseguraho kuba Meritee Osheye na Kanto n'abaducitse kubera ko indege kuyituritsa hari ubwoko bw'igisasu uyitega bityo kuyigeraho byamugoye kubera ko atarafite umutwazi mwiza wari kuyinyura hejuru ariko kuri twebwe tumukomeze tumubwira ko bataducitse burundu
ariko mu byukuri nuko habaye kwirinda kwitana abamwana no kubatuzi ko mu nzego zitandukanye habamo amakosa. Ariko ubundi Berisha wayobowe n'amarangamutima y'umujinya nyininzika afitiye Soriano ni utumye baducika. Ariko n'ubundi kosa rimwe akoze abiga atabigambiriye ntiryasibanganye ibyiza 99 yadufashije mu bijyanye no gushyira hasi inyeshyamba. Ibyo twirenze kubitindaho twishimira intambwe ya mbere y'intsinzi duteye. Charlton Oshea na Stallone batubazaho urugamba rukomereje. Hitoni ahita avuga ko rukomereje mu ngoro ya perezida gufata ubutegetsi. Ibyo mu kubyumva ndikanga mubaza niba nabyo byari muri gahunda. Kapiteni Hakimu Herebu ansubiza ko kugira ngo ukureho gitero ugomba kubanza gukuraho ikibitera. Bityo aba bayobozi bakoranaga n'inyeshyamba tugomba kubakuraho kugira ngo batazongera kurema indi mitwe y'iterabwoba. Koloneli Horandi yungamo atubwira ko dukeneye gutanguranwa no gufata igihugu kitagira umuyobozi kubera ko perezida wa Kentrone Eirish Brethren n'abajenerali be bacikanye na Meriteni Oshea na Cantona muri iriya ndege. Tukivuga ibyo kwigarurira ubutegetsi bwa Kentrone kwa Hitoni, twakiriye ijwi rya Britain ritubaza niba tubona twuzuye mu mubare kubwo kuba mu ishyamba babonyemo abantu bacu batatu bari hasi. Ako kanya mu gukangarana kwinshi twese dusaba bose kuza tugahurira hagati tukareba babura kubwo kuba umwijima waterwaga n'amatara yakagake waratumaga tudahita tubona ko hari ababura. Kuzengurutsa amasa baraho ngaho nsoherwa no kubura bamwe mu bantu bacu aribo murumuna wanjye Dogiteri Arisha, musaza wa Vira ariwe Mawambi na Berike nyirarume wa Stallone. Duhita twiruka tugana mu merekezo batubwiye bababonyemo ari nako twibaza impamvu batadutabaje kwitumanaho. Mu kubageraho twahagira cyane mu gihunga cyinshi dusanga babiri bunamye barimo kwita kuri umwe warashwe nabi cyane avirirana amaraso menshi bigaragara ko ubuzima bwe buri mu marembera. Kuri njye mu kwiruhutsa kureba mu kwihutira kureba uwarashwe ntaho n'agahinda gakomeye cyane nsanze uwarashwe ari Berike nyirarume wa Stallone. Ako kanya rero yaha na Dogiteri Orutega bahita baca bugufi n'ibikoresho by'abaganga. Mawombe abaharugari maze mushiki we Vira n'umukunzi we Hodari bahita bamuhoberera icyarimwe bamubwira uburyo bari bihebye batekereza ko ari we warashwe. Mu gihe nanjye ku ruhande rwanjye nubwo nari mbabajwe no kuba umwe mu bantu bacu yarashwe, ariko uburyo nihutiye kureba warashwe nari mpangayitse cyane nsenga ngo ntaba ari murumuna wanjye Arisha warashwe ku buryo nayisemera nk'uwiruhukije nsanze atari we. Ibyo nkirimo kubitekerezaho mushiki wanjye Angelo yanguyemo ambwira ko yari yihebye atekereza ko ari umuvandimwe wacu Arisha warashwe. Ibyo binyereka uburyo kamere muntu idashobora gutana no gukurura yishyira. Bityo hababaje ibya Stallone kubera ko ari we ufitanye isano rya hafi na Berike warashwe. Muri ako kanya Britain yatubajije uko byifashe twibaza icyo tumusubiza kubera ko birahita bihunga abanya Stallone. Nuko mpita ntanguranwa mvuga ko nta kibazo gihari habayeho gutsikira kwa Berike gusa. Stallone mu kubyumva rikanga abaza impamvu atamwumva ku itumanaho. Tumusubiza ko yari kuyeho ngo tutumve uburyo atakamo. Nuko duhita twicirana isiri ryo gukuraho itumanaho ngo Stallone atumve ibyo tuvuga akavumbura ko tumubeshye. Muri ako kanya baganga uko ari batatu bari bamaze gufunga amaraso yamenekaga ari menshi cyane bakura y'ingobyi bamuterekaho bamukuraho dusubira mu ndake. Ubundi bamwinjiza mu cyumba bari bateguye havuriramo abaraswa. Ubundi bashyashya na vuba vuba bashaka ibikoresho nkenerwa byose ngo bakorere operasiyo sajari Berike bamukuramo isasu ryari ryafashe mu mutima. Ariko mu gihe bakijya kumutera ikinyawe ubwe yikuriramo igipfuko bari bamushyizeho ngo yikumire amaraso kumeneka bituma amaraso adudubiza ari menshi. Mu kumubaza ibyo akora ibyo ari byo abasubiza ko aza ahantu yarashwe neza ku buryo tudakeneye kumutumaho kumutaho igihe dutinda mu mayira kandi urugamba rugikomeje. Bityo umuntu akeneye abwira amagambo ya nyuma ni Bera. Ako kanya Reya na Dogiteri Orutega bashatse guhatiriza Dogiteri Arisha ababuza babwira ko no kugerageza kumwitaho bwari uburyo bwo kugira ngo apfe berekanye ko bagerageje. Naho ubundi amasasu atatu bamurashe agashwanyuza umutima ntabwo yarokoka bityo bareke kumukerereza kuraga. Muri ako kanya Bera yavuye yo yunama kuri Berike ashize ikiganza mu gituza cya Berike mu buryo bwo gufunga amaraso ngo adakomeza kumeneka ari menshi. Nuko amubwira ko yari amwitabye. Ako kanya Berike amwitegerezanya impuhwe z'igisagirane hashize akanya yitse umutima akomeza amubwira ati umuntu ugukunda ni wa wundi ugusunikira kugera ku byiza bisumbye ibindi byose, ni wa wundi udashaka kuzigera kubona ubabaye akanyurana nawe mu bihe byose akakwitaho igihe urwaye akakugumira iruhande mu byiza n'ibibi. Ikintu cy'ingenzi ni uko uwo muntu abashaka gukurana nawe mugahuza ibihe mu nzira zose z'ubuzima.
uwo muntu mvuga kuri wowe Bera ni umwishywa wanjye Stallone. Kubera ko yagukunze urukundo adashobora guhishira na gato, urwo rukundo agukunda akaba ari rwo rutumye utaryamye hano. Ngiyewe ndyamye, bivuze ko mparyamye mu kimbo cyawe kubera ko mbere yuko twinjira muri uru rugamba. Stallone yampaye misiyo yo kukuba hafi nkakurinda. Mbese ndwane ndinda ubuzima bwawe kubera ko udahari icyo turwanira nta gaciro na gato cyaba gifite. Bisobanuye ko aguhombeye muri uru rugamba, ibindi byose turwanira byahinduka ubusa. Aribwo ubwo twari mu rugamba ngucungira hafi nkuko Stallone yakundindishije, nagiye kubona nkabona hari uwagushyize mu gipimo. Mu kubona nta garuro ryo kukuburira ngo uhunge kubera ko warangiza guhindukira, yamaze kugusukaho urusasu. Maze nsigara mu mahitamo abiri hagati yo kukureka ndindi ntumbero mfite zo gufata igihugu cya Masofa cyangwa kurinda urukundo rwa mwishywa wanjye Stallone. Maze nsanga gupfa kwawe byasa igicyuho cy'abantu barenze babiri ari bo wowe na Stallone, ukongeraho n'abavandimwe, ababyeyi n'inshuti zawe, ku buryo bashobora guhita bacika intego urugamba tukarutsindwa. Ibyo bituma mpitamo kwitanga ubwanjye kubw'inyungu za rusange. Stallone akaba ari gukomeza intumbero twembi dufitanye kuva isasuto, ugakomereza Vedine kugera hano muri Zetland Forest. Aribwo nahise ntanguranwa mvayo nitambika inyuma yawe, amasasu yaragiye kukwinjira atobagura umutima wanjye. Ariko mu kwirinda ko ngo hasi nawe ahita akurasa nkura y'imbaraga nsigaje zose, mpitamo pima isasu ry'umutwe agwa hasi, nanjye mpita ngo hasi nisanga ntemba ngwa mu manga. Bera, kuba nkubwiye uko byagenze kugira ngo ndaswe nkwitangira ntabwo ari ukugira ngo wiyumve mu mwenda w'urukundo kuri mwishywa wanjye Stallone, ahubwo ni ukugira ngo wumve uburyo urukundo atari ibintu, urukundo atari imyaka abantu baba bamaranye, ahubwo urukundo ari kwakunda umuntu yemera kunyurana n'uwo akunda mu bihe bimukomereye, adatinya kuba yabiburiramo ubuzima rwana no kurinda uwo akunda mu kugerageza kumukiza ibyo bihe yiteguye no kumupfira mwitangira. Nguwo Stallone kuri wowe, wakwemera no gutamba ubuzima bwe n'ubwawe ku bwawe. Icyo naringamije nyamukuru ni ugutuma ufungura amaso ukabona ukuri k'urukundo nyakuri, ndetse ugasobanukirwa ibanga ry'urukundo rw'ukuri, bituma umenya umuntu ugukunda urukundo nyarwo. Bera, ahitamo subuza tuko ngenda nkuramba mukuru, ngenda amenya guha agaciro ibikorwa bito nkorerwa. Bityo mwishywa wa Stallone, kuva twamenyanira mu rugendo rwo mu nyanja Ruvisa sutorugana Vedine Dimarana, zirikana ibihe bikomeye twagiranye muri urwo rugendo. Mpagacira amagambo tuganira n'uburyo anyitaho by'umwihariko, kubera ko hari uburyo mvugishamo ndi mu mwijima w'ubwigunge n'agahinda, amagambo ye y'inkomezi n'ihumura kamurikira nk'inyenyeri, ngatangira kubona urumuri rw'icyizere imbere yanjye. Bityo uburyo mwishywa wawe Stallone atigeze acika intege mu guhatiriza kuba mu buzima bwanjye, mu gihe njyewe narangwaga no kumuheza no kumwihunza, byaje kurangira umuhate we no kutamanika amaboko ko binyigaruriye wese, n'uburyo nashidutse nicuza uburyo namusabye kumvira mu buzima arekeraho kumbangamira mvugisha. Mu kwisanga mu mwijima w'icuraburindi, nisanga nakumbuye amagambo ya Stallone y'inkomezi, maze nsigara nsenga ngo ngarukire bwa rimwe musaba imbabazi. Nawe kubwo urukundo nkunda ntiyatinda kungarukira, mpitamera nkumurikiwe n'inyenyeri kuva ubwo. Kontakite ze zose nzemezaho izina Stari. Rero nubwo mwishywa wa Stallone ntabyaza ariko nk'umuntu umuhagarariye, nyemerera nkwerure ko nanjye nisanze mukunda bitari impuhwe kubwo umuhate we, ahubwo kuba kubwo kumva ko mukumugira mu buzima bwanjye byaba bimeze nko kwibera mu nyenyeri kure y'umwijima, kubera ko yari yaramaze kunyemeza ko ari w'unkunda, urukundo rumuvuye mu mutima. Bera yamaze kubwira Berike gutyo, biramurenga mu ntege nkeya, azamura amaboko yombi amuhoberamo umugisha wa kibyeyi, asoza amusaba ko ari umuryango wabo uzongera kuvubukamo nk'isoko yari yarazibye cyangwa yari yarakamye kubwo kuba bagize umuryango we bose barishwe, hakarokoka we na mushiki we Bernadette ari we mama wa Stallone. Ako kanya mu gutanguranwa nuko ashiramo umwuka ahita ahamagara Hiton amusaba mwinginga ngo gahunda n'imishinga bari bafitanye azabikomezanye na mwishywa we Stallone, kandi nibitazigera bikunda azamurindire mushiki we Bernadette na bishwa be bombi Stallone na Sharone. Ako kanya Hiton amusubiza ko nubwo nta nshuti ziba muri politiki, ariko inzozi n'imishinga bari bafitanye nibwo agiye kuyishyiramo inyungu nk'igihembo cy'uburyo yemeye kwitanga agapfa mu cyimbo cy'umukobwa we Pera. Bityo agenda yizeye ko intebe yaharaniraga kwirukanaho abayigaruriye babanje kurimbura umuryango we, mwishywa we Stallone agomba kuyicaraho mu cyimbo cye, akaba ari uzakomereza yusi kivi asiza dasoje. Hiton yamaze kubwira Berike gutyo nubwo yari mu buribwe bukabije, tubona aramwenyuye ariko dutegereza ko agira icyarenzaho turaheba. Hiton mu kumuzunguza dogiteri arisha amubwira ko byarangiye kare, bityo arekere kuvugisha umuntu utamwumva. Bashatse kumufunga umunwa n'amaso ari kimoma kababuza, babwira ko kubapfuye amwenyura ari ishema ryo kubapfuye nk'intwari. Rero bamureke uko ameze, tuzamwereka isi dusobanura itandukaniro ryo gupfa nk'intwari no gupfa nk'ikigwari.
bityo wenda byari kuba bibi yapfa kanuye ariko imoma akaba yamaze kuvuga gutya saba ko bamutunganya byihuse urugamba turarukomereza mu murwa mukuru wa Tigros mu gihe barimo kumutunganya mfata umwanya wo guhoza Bera wari wahogoye yibaza impamvu Berike ataretse akabari wa masasa fata Stallone ntaze kwicwa na gahinda njewe mwihanganisha mwibutsa amagambo Berike amubwiye nk'igisobanuro cyo kwiya bari wupfa na Stallone yashoboraga gupfa mukurikiye ari kimuma kabewe ava yaduturisha dusaba kureka guheranwa na gahinda no kureka gucibwa intege n'intwari tuvuyemo kubera ko aribwo dukeneye gukomera kurushaho tukongera n'umurava mu kurwana kugeza tugeze ku byo turwanira kubera ibyo bizabasha kunezeza Berike utuvuyemo bityo dutsinzwe y'intambara byatumaho aruhukiye mu iruhuko ridashira atahwa n'agahinda ko kuba yarapfiriye ubusa ari kimuma kabe yamaze kutubwira ayo magambo twese twisangisha kari tugurumaniyemo duhuza ibiganza tuvugana urusaku rw'inki ngo tubikore ko bwa Berike nuko dukomereza kuri gahunda twariho yo gufata ubusegetsi bwa Kentron mitambaza umuntu uhita afata ubuyobozi bambwira ko ari hito ni mwenyewe noneho murumuna we koloneli Horandi akamuhuza n'abandi basirikari basanzwe bakorana batari bashyigikiye imiyoborere ya Eirish Brethren maze n'abaturage bishimire kuba igihugu gifashwe n'abaturuka ku ntwari z'igihugu Sultani na Abuduru kandi bafitanye isano n'izindi ntwari z'igihugu ziyobowe na Morgan mukubaza icyo bashatse kuvuga kapiteni Hakim Herebu ambwira ko nyuma yo kuba bakomoka kuri Nazario nk'umuntu wa mbere uzwi watangije intambara ku bakoloni babakoresha gubucakara amaraso y'ishyaka ryo kurwanira igihugu akaza kuvukanwa n'abahungu be babiri yabyaranye na Rasina aribo Sultani na Abuduru byaje kugaragara ko nawe yayakuye ku babyeyi be Emerson na Colombe kubera ko mushikiwe Marita nawe ari mu babimushishikarije umugabo we Matsiye kurwanya ubukoloni mu gihugu byatumye n'abana babo mu Rugani na Charlotte bakomereza aho ababyeyi babo Masiye na Mariha basoreje nyuma yo kwicwa n'abakoloni ku kagamba n'icyuti yabo Franklin akaba ari sekuru wa perezida Eirish Brethren tugiye guhirika ku butegetsi Kapiteni Hakim Herebu yamaze kunsobanurira gutyo mpita nibuka inkuru ya Nazario ari kimuma kabe yabwiwe na Helen y'uburyo Nazario yavukanye n'abandi bana 12 ariko bashira bicwa n'amarozi ari bya bindi byo kuba nta bapfira gushira harokoka Nazario na mushikiwe Marita hamwe na mama wabo Colombe binyereka ko kuba abandi benshi bapfa wuka rokoka ruko Imana ba ikigufiteho umugambi cyangwa hari cyo yaguteganirije ugomba kugenda ubanje kuzuza kubera uburyo Nazario na Marita barokotse ayo marozi yisha abavandimwe babo 10 akaba aribo batangiza intambara yo kwibohora no kwigenga kwa Kentrone birukana bakoloni none kugezana n'uyu munsi akaba aribo bakibazonga binyuze kuba bakomotseho kuva kuri Nazario wasize abana b'abahungu babiri Sultani na Abuduru naho Sultani agasigara Keshi na Jihad nk'abuzukuru baje kuvukwaho Hitoni Horandi na Hakim na Hakim Herebu nk'abuzukuru zabi Ayisha nk'ubuvivi bwe nawe akaba yinjiye mu rugamba ibintu bizakomeza kuba uruhererekane kugeza ku mpera z'iyi si mu gihe ku ruhande rwa Marita nawe yasize abana be Morgan na Charlotte nabo bakaza gusiga Jonas na Jonathan Makabe nk'abuzukuru be nabo bakaza kwibaruka izindi ndwanyi Harris na Arikimu Makabe nk'abuzukuru zabe none Jesabera Makabe nk'ubuvivi bwe nawe akaba yinjiye mu rugamba ibi bikaba bisobanuye ko intwari ebyiri zibuka muri Kentrone arizo Morgan na Sultani ari ibi byara ko babyeyi babo Nazario ubyara Sultani na Marita ubyara Morgan bityo Hitoni akaba afite ingingo zimurengera kuza guhita yakiranwa yombi n'abaturage bose ba Kentrone kubwo kuba akomoka ku ntwari z'igihugu nanone mu gukomeza guhuza uburyo umuntu yibyara cyangwa uburyo yitwara ari uruhererekane rw'imiryango cyangwa umuntu abivukana mu maraso nuko Franklin yemeye kugambanira inshuti ye Matsiye yirengagije ko bateganyaga gushyingirana abana babo Morgan na Tamara gukorana n'abakoloni kwe byaje gukurikirana urubyaro rwe kubera ko umwuzukuru we Eirish Brethren yaje yunga mu rya sekuru Franklin agambanira igihugu cyo mu gukorana n'abakoloni bisobanuye ko General Harris nubwo yifitemo amaraso y'abantu b'intwari nka sekuru Zahari sekuru Harris na mama we Tessy ugakomereza kuri nyirakuru za Marita na sekuru za Matsiye na sekuru Morgan na papa we Jonas ariko yifitemo n'amaraso ya sekuru za Franklin ubyara nyirakuru Tamara ku buryo urwo ruvange rw'ayo maraso atandukanye rishobora kumurwaniramo kugeza cyiki intege nkuko na General Edmond nubwo ari amaraso y'abamakabe ariko yifitemo amaraso ya papa we Karebu wahoza akora ibikorwa by'ubwicanyi igihe yakoreraga Jude
ahubwo ikibazo nkigira kuri Tony Makabe ufite amaraso y'aba Makabe atavangiye kubwo kubavuka kuri Tony kubwo kuba avuka kuri Jonathan Makabe na Hyacinthe bombi bavuka kuri Matatias Makabe ibyo binsigira urujijo nibaze niba ruko we yavutse ku maraso ya mushikiwe na musaza kirimo guhuza ayo mateka akomeje kudukurikirana bigendanye n'amaraso y'isano ari kimu Makabe yadusabye gufata ibikoresho tukerekera muri ako kanya Rodrigue na Berisha bavuga ko mbere yuko tuvaho dukeneye kumenya igikurikiraho kuri Major Soriano nawe mu gutangira gutakamba cyane asaba imbabazi Rodrigue amubwira ko nubwo yabiciye ababyeyi babo ariko umukobwa we Stimera niwe umukira urubanza rwa nyuma ako kanya Stimera va yabwira papa we Major Soriano ko atakwitambika ubutabera ari buhabwe na musaza we Berisha n'umugabo we Rodrigue nyuma yo gucika ubutabera bwa Metrobet biricyo ahaye rugari abo yikiye ngo bivuganire nawe ari bo musaza we Berisha yikiye papa we n'umugabo we Rodrigue yikiye ababyeyi n'abavandimwe Stimera yamaze kubwira papa we Soriano gutyo amukarabira imbere yacu ko atakiri papa we kuva ku munsi w'ubukwe bwe Soriano batangira kumutakambira avuga ngo amubabarire rya none nk'umukobwa we amusabira imbabazi kuri musaza we n'umugabo Berisha amubaza impamvu atababariraga bo yicaga yababanje gutakamba nkuko nawe arimo gutakamba yungama amubwira ko agomba guca mu bihe nk'ibyo abo yishe bagiye bahura nabyo akava ku isabonye ko abantu twese turi kimwe abo wica bikaba birangira bakurikiye nabuvusha amaraso nawe ukabuya wayavushwa ikirenze ibyo mpamvu nyamukuru idashobora gutuma amubabarira nuko yatumye atunga imbunda ku mutwe mama we Bernadette bityo amasasi yaragiye kumurasa ariwe umutumye ni wagiye kuyarasa ajye iyo yashakaga ko mama we Bernadette yerekeza mu gihe Rodrigue we yari yahisemo kwirinda kugira icyo akora kuri sebukwe Berisha we bigaragara ko nubundi akinyeye ishyamba kakimurimo kubwo kuba yarakuriye mu ishyamba agatangira kubona iyicwa ry'abantu akiri igitamba mbuga mu bukana bwinshi yakuye yo pistoli arasa Major Soriano urufaya rw'amasasu ku mutwe no ku mutima kugeza yikubise hasi nabwo Berisha akomeza kumurasa biba ngombwa ko Rodrigue amuhagarika amubuza gusesagura amasasu ku muntu wapfuye ariko uburyo Berisha yari yuzuye ubukana bwinshi ahita amusunika nabi cyane amutunga imbunda ako kanya mushiki we Stimera ahita ava yamugwama muturisha zambaraga z'amaraso zituma Berisha tuza kureba abona twese twamukanuriranye mu gukangara na kwinca abari bwagarura ubwenge twisegura tubwira ko yibutse ubuzima yakuriyemo mu ishyamba ibibi yakorewe n'ibibi yabonye n'uburyo yaragiye kwiyicira mama we byose bifite imizi kuri Soriano bigatuma amera nk'uhungabanye akumva agahinda kose agomba kukamarira kuri Soriano wabaye imbarutso yo kuburana na mama we Bernadette no kutazigera abona papa we papa we Berisha ibyo tutiriwe tubitindaho Rodrigue yafashe umurambo wa Soriano awupfunyika mu bishashu kwa muganga bashyiramo abamaze gupfa babajyana muri Moruge maze aramuterura ajya kumushyira mu buvumo abandi bavayo bamufasha kubikingisha amabuye nuko yihanganisha Stimera amubwira ko azirikana ko Soriano ari papa we bityo nyuma y'urugamba bazaza gutwara umurambo we bajya kumushyingura Stimera amusubiza ko adakeneye gukomeza kuvunwa n'umuntu wamugize impfubyi bityo uburyo ashyinguwe burahagije kubera ko nabwo atarabukwiriye ntabyo gutinda twavuyeyo dufata ibikoresho ngo tuvaho ngaho ariko mbere yuko duhaguruka hitoni atwibutsa ko tutagomba gutuma Stallone amenye iby'urupfu rwa nyirarume Berike mbere yuko intambara turimo irangira nuko tubona gusubizaho itumanaho kubera ko twari twarikuyeho ngo abari mu ndege batumva ibyo tuvuga Stallone akumviraho iby'urupfu rwa nyirarume Berike ubwo twasohotse mu buvumo tugenda dusatiraho twasize imodoka tuyinjiramo maze abigayera yihagurutsaho ngaho bidatinze twisanze muri cya gisambu tuva muri bisi tugenda dusatira indege mu kuyinjiramo tugenda twicaranye nk'uko twarwananye mu makipe twarimo nuko tugenda twinegura kuri njye wari wicaranye na Bera wari uhungabanijwe no kuba Berike yapfuye mwitangira namukuyeho itumanaho nkuraho n'iryanjye maze mubaza niba yaba yamenye igihe ibyo kuraswa kwa Berike byabereye ansubiza ko ubwo twari muri bisi yabibajije Dogiteri Arisha akamubwira ko ari mawombe wabonye byose neza aho yamubwiye ko byose byabaye ubwo njye na Bera twirukaga tugana ku nyubako ngo tujye gukuraho umuriro w'amashanyarazi aribwo Bera nk'umuntu wari inyuma yanjye mudahusha w'inyeshyamba yamubonye akamushyira mu gipimo Berike nabwo nk'umuntu wakomeje kurwana akurikirana Bera bya hafi aba yabibonye mu kubona ko adashobora gutanguranwa n'imbarutso mudahusha yari yamaze gukanda ahita avayo yitambika inyuma ya Bera atanguranwa no kuzamura imbunda aribwo mudahusha yamurasha amasasa atatu
na Berike mu kwirinda ko yamara kugwa hasi mudahusha agasubiza ikipimo kuri Bera. Akoresha imbaraga zose asigaranye na wahita apima mudahusha isasu ry'umutwe abona kugwa hasi yisanga aguye mu manga y'umusozi. Mawamba ahita avayo yiruka aramwitambika aribwo yahise ahamagara dogiteri Arisha bakemeranya gukura aho itumanaho ngo batamenya ngo tutamenya ko hari uwarashwe tugacika intege. Bera yamaze kumbwira uko byagenze byose kugira ngo Berike araswe. Mpita nsobanukirwa ko burya Berike atari Bera yitangiye gusa, ahubwo nanjye yanyitangiye kubera ko sniper yari kumara gushyira Bera hasi, nanjye wari imbere ye ahita mpima isasu. Nuko na Berike aba yiyongereye mu mubare w'abarokoye ubuzima bwanjye, bivuze ko nawe yiyongereye mu bo mfite iy'umwenda ngomba kuzishyura ku basize by'umwihariko kuri mwishywa Westaron. Nuko mara ako kanya niyegamiza Bera wari wakomeje kwiburamo umutuzo kubwo kwishyiramo amaraso ya Berike. Tugenda tutavuga kureba mbona n'abandi bari mu ndege mbona nta numwe uvuga. Nsobanukirwa bya bindi bavuga ngo uvuga batarabona, biricyo natwe ibyo tuboneye mu ishyamba byatumye amagambo ashira ivuga. Nyuma y'urugendo rurari kimuma akaba yatubwiye ko twinjiye mu kirere cy'umurwa mukuru wa Tigrosi, biricyo bakuyeho itumanaho barisubizeho tuvuga n'uburyo tugiye kwigarurira ingoro ya perezida. Na televiziyo na radio y'iby'igihugu duhita dutangiraho itangazo ku gihugu cyafashwe. Nuko tuvuga kwa kazi kagiye gukorwa n'abari mu ndege badukurira mu nzira bari nzingoro ya perezida. Nuko twumva ikimama kabaparitse mu kirere atubwira ko buduhagaze hejuru y'ingoro ya perezida. Twese mu kunyuza amaso mu birahure tureba hasi, tubona Sheraton Oshea na Starani bakamejeje mu gusuka amasasu ku bari nzingoro ya perezida, bameze nk'abarimo kuhira imyaka. Nka nyuma y'umwanya w'iminota 5 batubwira ko noneho twambarira urugamba kubera ko bamaze kuduharurira inzira, tukagenda twiteguye guhangana na bamwe mu bahungiye mu nyubako. Ibyo ari kimama akaba yabyumvise vuba manura indege gake gake ayigeza hasi. Twese twamaze kwipanga dusohoka twashyize mu gipima intwaro ari nako tugenda ducunga impande zose. Mu kanya gato twari tuzamutse ingoro ya perezida, abari bwo duhubirana n'abarinzi bayo bari bahunze urusasu rwa Sheraton Oshea na Starone. Nuko mu rwanda utangira ubwo kurasana tubifatanya no kurwanisha imibiri, ariko uburyo twari twariye karungu kubwo guhomba Berike abagabo twabakubitanye ubukana bwinshi ku buryo nta mwanya twari dufite wo gutindana nabo, kuko uwa twitambikaga twahitaga tumushyira ku ruhande. Mu kanya gato twari twinjiye indani mu biro bya perezida, tubwira abari mu ndege ko twamaze kwinjira mu ngoro, bityo dukeneye televiziyo na radio dutangariza ko igihugu cyafashwe. Sheraton Oshea yahita tubwira ko Starone na Bulletin aribo berekeza gufata televiziyo na radio, bityo bakeneye umuntu winjiramo indani agakoresha abanyamakuru abategeka guhuza televiziyo na radio n'ibiro bya perezida. Koloneli Horanda avayo ngo bamutware, Rodrigue na Berisha bagenda bamurinze ngo Starone na Bulletin baze bamwakire. Nyuma y'akanya bagaruka batubwira ko yinjiye mu ndege, maze hodari nk'umuntu w'izitumanaho atangira gushyira ibintu by'itumanaho ku murongo. Hitoni na Kapiteni Hakim Harebu batangira kuzenguruka ingoro ya perezida bakuraho amafoto yose ya Eirish Brethren. Mu kanya gato murumuna we Koloneli Horanda atubwira ko televiziyo na radio byafashwe, bityo niwo mwanya wo guhuza itumanaho studio bakayimurira muri perezidanse akagira ubutumwa ageza ku baturage batigeze baryama kubera ibiri kuba mu gihugu cyabo. Ako kanya hodari yahise akurayo kamera yihuza niyo muri studio y'igihugu, ibintu tubikira ku murongo. Hitoni yicara ku ntebe igenewe perezida, ariko mu kumubaza impamvu adatangira ijambo afitiye abenegihugu atubwira ko ategereje first lady we Keisha. Mu kanya gato twumva Bulletin adusaba kujya kwakira umuntu. Aisha na Bera abari bo basohoka, ariko kubw'impungenge z'umutekano wabo ndabaherekeza. Nuko tuvayo duhura n'indege irimo kumanuka, mu kugera hasi tubona isohotsemo Keisha waruberewe cyane. Ava yakurikiwe n'inshuti ye Bulletin wavugiye ku itumanaho ko akeneye kureba inshuti ye yambikwa ikamba. Na Bera ahita avuga ko agiye kuba ari kumwe na Starone ntaba ari wenyine. Ubwo Keisha na Bulletin bavuye nge na Aisha tubacungira umutekano. Mu kugera mu ngoro indani dusanga na Hitoni yamaze guhindura imyenda yambara costume. Nuko Keisha ahera ku murongo ahobera bose asoreza ku mugabo we Hitoni wahise amuhikaze mu byicaro bye nka first lady. Ako kanya noneho hodari afungura kamera, nuko studio ya radio na televiziyo by'igihugu byimukira mu ngoro ya perezida. Nuko Hitoni yegera mikoro aterura avuga ati, umunsi umwe bwa nyuma na nyuma umenye icyo ugomba gukora binyuze mu majwi akuzengurutse, akomeza gusakuriza cyane kugeza ku rwego inzu urimo yose inyeganyega nk'itigiswe n'umutingito.
ugashaka igisa n'ubuzima bw'abagukikije buruko wumvise amajwi y'amarira yabo iyo umuyaga ugize ibyuguruka na hari ijwi rigusaba kugira icyo ukora ariko kabura uhera uhangana nawo kubera ko bukuzengurutse impande zose hari igihe wumva ko wamaze gukererwa bihagije mu gihe aho unyuze hose wakirwa n'amajwi y'amarira n'amaganya maze ugashaka guhunga iyo majwi akomeza kugusakuriza ariko watsikira gato ukeneye guhagurutswa ahuguye akaba aribwo wumva neza uburyo ayo majwi y'amarira uhunga akeneye umuntu uyahanagura aho kuyahunga kubera ko ushobora kuzisanga nawe uyarira ntawo kuguhoza bityo gakega cyo kugenda wiyumvira ayo majwi ubufasha agusaba inyenyeri zitangira kumurika hagati yanyu zinyuze mu bicu by'umwijima w'amaganya n'agahinda wari waribasiye abo bantu muri make ayo majwi uko ahora yisubiramo umutima namunzanira ijwi rishya rigenda rituma nsobanukirwa gake gake ko hari ibindeba ngacengera indani y'isi nshaka icyo nkora ngasanga ikintu cyonyine mfite cyo gukora ari ugutabara no kurokora ubuzima bukeneye gutabarwa no kurokorwa ndwanya ikibi cyose kibangamiye ubuzima bwa muntu ngiye impamvu mpagaze hano mu ngoro ya perezida kubera ko numvise amajwi y'amarira n'amaganya bya muntu ahura nabyo ayo majwi akanyibutsa uwo ndiwe n'inkomoko yanjye anyibutsa abasokuruza abasokuru n'ababyeyi banjye barwanyije ikibi mu gihugu cyacu umuntu uvugira imbere yanyu ni ngewe Ishani Hitoni ndakeka muza amateka yaranze sogokuruza Nazariyo gukomereza kuri basogokuru Sultani na Abuduru gukomereza kuri mama wanjye Rakeshi ntabwo nibagiwe nyirasenge w'abasogokuru bombi ariwe Marita n'umugabo we Matsiye gukomereza kuri babyara abasogokuru bombi ariwe Morgan na Charlotte ugakomereza ku bana babo Jonas na Jordan Makabe ugakomereza ku buzukuru babo ari kimu Makabe na Harisi utibagiwe na bamwe mu buzukuruza babo twarwananye urugamba muzamenya vuba nta byinshi nshaka kuvuga muri aka kanya icyo nabamenyeshaga no kw'igihugu cyafashwe n'abashakiri neza bene gihugu igihugu cyafashwe n'abaharanira gusubiza igihugu ishema n'agaciro igihugu cyafashwe n'abashaka gusubiza ubusugire ubutaka bwacu bwa Kentrone igihugu cyafashwe n'abana bashaka kwitura mama wacu watwibarutse akadukuza bikarenga akadukutuza neza tukabaho tutari inzererezi uwo mama wacu mvuga ni Kentrone bene igihugu ba Kentrone n'abanyamahanga mwese muze kumva mutekanye kurusha ibisanzwe mukomeza imirimo yanyu nk'ibisanzwe mbese buri wese agume ku kazi asanzwe akora kubera ko nta gikuba cyakitse wendi igikuba kiracika ku bantu bagikomeje kwiruka inyuma yabagashaka bo hakese gukuruza Nazariyo yarwanije gusa mushobora kumbaza niba na perezida wa Kentrone Eirish Brethren na wagaruka ku kazi nk'ibisanzwe oya ntabwo we biri bushoboke kubera ko igihugu yagitaye gisigara cyandagaye ku gasi twebwe turaza turakizaruza bityo nimwumva mugikeneye kuyoborwa nawe tuzakimusubiza mu mahoro natwe dukomeza ubuzima dusanzwe tubamo kubera ko icyatugenzaga ni uguhagarika ibyihebe byari bimaze imyaka igera kuri 14 bihungabanya umutekano w'akarere k'ibihugu byacu bibarizwamo murakoze cyane Kentrone Rakarama Hitoni yamaze kuvuga twese tumuha amashyi y'urufaya nuko ahoberana n'umugore we Keyisha nuko hodara kuraha amashusho studio tuyisubiza kuri televiziyo kugira ngo Koloneli Horandi abari busigara avuga nk'umusirikare ubushinzwe kurinda ikuzo ubusugire n'icyubahiro by'igihugu aho biteganijwe ko baha ijambo n'abasivile twabohoje bakavuga ubuzima bari babayeho muri Kentrone Forest n'uburyo bashimuzwe nuko noneho Hitoni na Keyisha bava ku ntebe zibagenewe nka perezida na First Lady baraza twicara hamwe ngo dupangireho igikurikiraho Hitoni atubwira ko dukurikijeho gufata na Masofa ibyo nabyo birantungura ariko mbonye ko nabyo ari kimuma akaba afite icyo abizeho ndatuza nirinda kwerekana ko bintunguye kubera ko n'ubundi ari kimuma akaba yarazi neza ko tuje mu rugamba tutaje gukuraho inyeshyamba gusa ahubwo harimo no gufata Hitoni gufasha Hitoni gufata ubutegetsi bwa Kentrone gusa muri ako kanya Hitoni yarabibonye ko abantu twaje duturuka muri Metro Bet na Kentrone bikomeje kudutungura mbese dufite amakuru atandukanye n'ayabaturutse iyo Pena Vedinedi nuko adusaba ko dutuza akadusobanurira byose tukumva ibintu kimwe nuko atangira tubwira ko Berike yari inshuti y'amagara kuba ariko ariwe wamwakiriye akimara kugera Vedinedi aho Berike yaje kubwa impamvu zo gushaka uburyo azahangana na Rameki Mariduke wari umaze kwigarurira ubutegetsi bwa Masofa abanje kwica abafite aho bahuriye na Sir Armstrong bose yari amaze guhirika ku butegetsi aho yishe Sir Armstrong na First Lady we Michelle Mariduke Armstrong n'abana be bose kugeza kurikiranye na Benito Armstrong wari wamurigumuye kwiturira Isasuto
nyuma yuko Sarah Armstrong yari yarahunganye na Michelle Maridoka Armstrong amwambuye papa we Adolphe Armstrong wari waramugize umugore we ku ngufu mu mwanya wo kumurindana na basaza be Gerard Mariduke na Jeffrey Mariduke kubwo kuba papa wabo Socrate Mariduke yarahoze ari inshuti ye magara bityo Sarah Armstrong yahunganye Michelle Maridoka Armstrong atwite inda ya papa we Adolphe Armstrong nuko aza kuyibyarira Isasuto umwana w'umuhungu bise Benito Armstrong nyuma y'igihe Adolphe Armstrong yaje kwicwa nabo bahanganye maze Sarah Armstrong na Michelle Maridoka Armstrong bafata icyemezo cyo kugaruka imasofa ngo ze gusimbura papa we mwicyaka yabarizwagamo aribwo yaje gutsinda amatora yo kuba umukuru w'igihugu cya masofa mu gihe Benito Armstrong kubw'amashuri bari baramurekeye Isasuto abariye yigumira biza kurangira shakiye y'umugore witwa Reseba babyarana abana babiri imfura y'umukobwa bamwita Bernadette Armstrong nyuma y'imyaka 5 babyara umuhungu bamwita Beric Armstrong abana baje gukura Beric Armstrong bamujyana mu byo kwiga ibijyanye n'igisirikare mu gihe Bernadette Armstrong yaje kuvamo umuganga nyuma za gushakana n'umukuru w'ibitaro yakoragaho babyarana Stallone Armstrong nyuma bamukurikiza umukobwa Sharon Armstrong aribwo mu myaka 10 hise haje kuba insanganya yo gufata ubutegetsi kwa Rameki Mariduke afashijwe n'abagabo bigometse kuri Yop maze ahera ku murongo arimbura aba Armstrong bose ku buryo nta buzigera hirahira kuza kurwanya aba Mariduke aribwo yisha aba Armstrong bari mu gihugu cyose cya Masofa na nyirasenge Michelle Maridoka Armstrong ntiyamurebera izuba maze na Benito Armstrong n'umugore we Rekeba bari bagiye imasofa kuvuganira aba Armstrong nabo bacekekeshwa bicwa maze aba Armstrong basigara ari Beric Armstrong, Bernadette Armstrong n'abana be Stallone Armstrong na Sharon Armstrong gusa aribwo Beric Armstrong yafashe icyemezo cyo kuzihorera afata icyemezo cyo kujya mu mutwe wibanga ukora ibikorwa by'iterabwoba ubarizwa Ivedined ngo uzamufashe kwihorera kuba Mariduke aribwo yahuriye yo na Hitoni wari utuye Ivedined akamucumbikira kugeza amufashije kwinjira muri uwo mutwe wibanga nyuma Bernadette Armstrong wari umaze kunaniranwa n'umugabo we yasanze musaza we Beric Armstrong Ivedined akamushakira akazi ko gukora amasuku kubwo gukumira ko umugabo we yazamenya irengero rye akaba yamugambanira ko atuye mu gihugu mu buryo butemewe abana bo bakomeza amashuri aho Stallone Armstrong yigaga ibya gisirikare ku bwa misiyo nyirarume Beric amuteganyiriza naho Sharon yiga ubuganga ngo azabe umuganga nk'ababyeyi be bombi nuko nyuma Stallone Armstrong arangije amasomo mu mwanya wo kwinjira mu gisirikare cya Sasuto nyirarume Beric amutumaho amusanga Ivedined agenda atorotse igihugu cya Sasuto cyumvaga gishaka kumwiharira nk'umuntu babonaga uzavamo umusirikare udasanzwe cyane cyane mu bijyanye no kurwanira mu kirere aribwo yamwinjije muri uwo mutwe bakusanya intwaro bazakoresha bafata ibihugu byombi Masofa na Kentrone kubera ko yaramaze igihe ategurana urugamba na Hitoni we washakaga abaterankunga mu buryo bwa diplomasi birya amagambo Beric yapfuye avuga ko gahunda bari bafitanye ayikomezanya na mwishywa we Stallone Armstrong no kumufasha gufata igihugu cya Masofa Hitoni yarangije kutubwira byose twaguye mu kanu sobanukirwa neza impamvu ari kimwe makabe yemereye abo bose kwinjira mu ikipe yacu koruko bose duhuje icyo turwanira nuko twese tuvugira rimwe kwikira tugomba kwikira Stallone Armstrong kubwo kuba tutabashije kumurindira nyirarume Beric Armstrong ari ukumufasha gufata amasofa igihugu tukagisubiza mu maboko y'aba Armstrong twuzuza ibyifuzo by'abaturage barira bavuga ko bakumbuye aba Armstrong kubera ko aba Mariduke bakomeje kubazonga kandi bo icyo bari bazwiho ari ibijyanye n'ubushakashatsi n'ikoranabuhanga none kuyobora kwa Rameki Mariduke bigiye kuzatuma aba Mariduke bazahora bibukwa mu mateka y'amasofa nk'ingoma y'abanyagitugu babayeho kubera ko Rameki Mariduke amaze kugera ku rwego rwo kuba umuyobozi w'umunyagitugu wigeze ubaho mu mateka y'umugabane wacu aho ingoma ye yiswe ingoma y'iterabwoba kubwo kuba umuntu wese utavuga rumwe nawe akekekeshwa isasu n'inkota ku buryo ngo hari n'igihe akureba yabona atakwishimiye akakurasa nuko duhuza ibiganza tuvuga ngo kubwa Beric ako kanya dusubizaho itumanaho ngo tubwira bari mu ndege igikurikiye berahita tubwira ko tutagikeneye gukuraho itumanaho tugira ibyo dukinga Stallone kubera ko amaze kumubwira ibyabaye kuri nyirarume byose kandi arakomeye cyane kubwo kuba hisaza ibicyuho cye amwerurira ko nawe amukunda mu gihe tukirimo kubwira Stallone amagambo yo kumwihanganisha no kumukomeza tudasize kumushimira uburyo yakiriye byose adashobora guhindura nk'aho ntacyabaye
Britney yaduciye mu ijambo atubwira ko ikintu nyamukuru kimukuye mu ndege atari uguherekeza Keisha, ahubwo yashakaga ko twaganira uburyo n'igihugu cya Metropolit tugifata bigishoboka. Kubera ko afite amakuru ko Tesi akimara kurangiza manda ye ibura amezi atandatu ngo irangire, igihugu azahita cyegurira General Harris umaze igihe kinini ahatanira ahatira mama we kumuha igihugu. Ariko bakamusubiza ko igihugu atari isambu ya muha nk'umurage, kubera ko igihugu ari icya buri muturage wese ugituyemo, bityo azahatane ku giti cye mu matora abaturage nibamugirira icyizere bazamutore. Ariko General Harris akamusubiza ko azi ibyo akorera abatavuga rumwe n'ubutegetsi cyangwa abavuga n'abimiyoborere y'igihugu ko bitatuma atsinda amatora, bityo ashaka ko bapanga uburyo azatsinda amatora nk'umuyobozi wari usanzwe uri ku butegetsi uba usanzwe ukoresha itsinda riyobora amatora bakazamufasha kwiba amajwi. Ariko Tesi akamuhakanira amubwira ko atatesuka kukwishyira no kwizana. Yasezeranije abaturage ababwira ko aribo bamuyoboye kandi akaba aribo bamufiteho ububasha bwose, we akaba ari umugaragu wabo, ibyo akaba aribyo twita demokarasi. Gusa mu kubona uburyo Harris yakomeje guhatiriza byatumye Fast Gentleman Jonas abyivangamo, abwira Tesi ko inzara n'inyota biba muri politiki bituma abavandimwe bicana n'abana bakica ababyeyi babo, bityo afite impungenge ko n'umuhungu wabo Harris yabiyicira ngo yigarurire ubutegetsi. Kandi ibyo biroroshye cyane kubwo kuba ari we muyobozi w'igisirikare cy'igihugu cyose, nk'umugaba mukuru w'ingabo by'akarusho akaba ashyigikiwe na minisitiri w'ingabo General Dimond, bityo amagambo yavugwa kuko baba ababyeyi bishwe n'umwana wabo kubera inyota n'inzira by'ubutegetsi nibyo bibi kurusha kuba bamufasha kukiyobora, dore ko n'ubundi ari byo byiganje ubutegetsi bwinshi bwo ku mugabane wacu aho usanga igihugu cyose kiyobowe n'umuryango umwe ari byo bita akazu. Rero n'ubundi icyo umwana ririye uramuhereza, wenda namara gufata ubutegetsi bazasigara ari abajyanama be bakuru, byaba bitandukanye n'uko yarayo yarabiyishe akabayobora nabi bya cyana nawe akisanga arindimutse nabi cyane. Bityo dukeneye gukumira ko General Harris na General Edmond babona imbaraga ziyongera kuzo basanganwe, kubera ko ibyo bakora bitwaje ububasha bafite. Habayeho kwiyongera ku bubasha bwa igihugu cyaba kigushije ishyano. Britney yamaze kutubwira gucyo twese twumva niko bimeze, by'umwihariko ari kimo makabe yavuga ko n'ubundi abantu banze kubahiriza ubutabera ku muryango w'umukunzi we Rasina bagomba kuvaho, nuko dusigara tubazanye uwo tuba dukizeho nk'inzibacyuho kugeza abaturage bitoreye uwo bashaka. Mu kurebana bose bahuriza kuri ari kimo makabe nk'umuntu ukomeje kutuyobora neza mu rugamba turimo. Ariko baduhakanira tubwira ko umuntu utiyize ubwo atabasha kuyobora igihugu by'akarusho, kuba atiyize bisobanuye ko atazi n'amateka y'igihugu keretse kuyabarirwa. Twebwe tumuhumuriza tumubwira ko tukigera mu gihugu tukamujyana ahantu hatuma ahita yibuka byose. Ariko nabwo duhakanira tubaza icyo twiringiye n'icyo twishingikirijeho gituma twuzuye icyizere ko azahita yibuka byose. Yungama tubwira ko ashobora kumenya uwo ari wakicuza kwisanga yafashe igihugu, bityo uretse icyizere cy'umukunzi we Rasina agenderaho kigatuma apfa kutwizera. Ariko ntabwo yakwihutira gushyira amakenga y'ibyo tumubwira, bityo tureke by'urugamba birangira asubize Rasina kwishyira no kwizera mu gihugu cye ava mu bwihisho, naho ibyo bindi byo kuyobora igihugu tumubwira tubereke kubera ko atazi ibyo ari byo. Tubonye koko turi gushyira ikimo makabe mu byatazi, duhitamo Britney ariko nawe duhakanira yivuye inyuma. Avuga ko byafatwa itiku rikomeye nk'umugambanyi by'akarusho bigashwanisha Harris na Edmond, nuko twibaza uwo dutoranya mu basigaye dusanga ni mama wanjye Nora, kubera ko Nora nk'umunya business ibintu bya politiki ntacyo abiziho na gato. Nuko mubemeza mama wanjye Nora bavuga ko yabyanga yabyemera agomba kubyemera, nabadusubiriza ku itumanaho ko ibyo abyemeye akereka bamufunze mu buryo butemewe n'amategeko ku isi yikaraga ku buryo wowe wafunze wisanga ari ugufunga. Umwanzuro twawufashe gutyo dushyira ibintu ku murongo ngo twerekere tugiye kubona tubona na Hilton ari kwambarira urugamba, tumubaza impamvu nawe ashaka gusiga igihugu cyandagaye nka Irish Brethren. Adusubiza ko twatangiranye urugamba bityo tugomba kurusozanya, tumubaza uko byagenda apfiriye ku rugamba n'amagambo y'ihumura amaze kubwira abaturage. Adusubiza ko n'ubundi ibyo duteganya atari hame ko bigenda uko tubishaka, buri kibyo amaze kubwira abaturage yabifata nk'uko n'ubundi umuntu amara kwiyamamariza kuba perezida atanga amasezerano y'ibyo azakorera abaturage yamara gutsinda amatora byose agahita byibagirwa. Ariko tumubwira ko abaturage bakeneye ihumure rye kurusha kuza kudufasha, kandi urugamba rwari rukomeye rwarangiriye muri Zetland Forest ku buryo ahandi hose akazi karimo gukorwa na Sharitone Oceana Stallone barwanisha indege z'intambara.
bivuze ko namubyara we Hakimu Herebu na murumuna we Colonel Horandi tutabakeneye kubera ko bakeneye kurinda ubutegetsi bwe biryo nubwo Colonel Horandi yamaze kuyoborwa n'igisirikare cy'igihugu cyose ntabwo twakwizera ibyakurikira hatari kumwe nabo cyangwa yaguye ku rugamba biryo byibuze umuntu tujyana ni kapiteni Hakimu Herebu gusa ibyo twabyemeranyije gutyo dusohoka muri iyo nyubako dusigamo Hitoni na Keyisha mu kugera hanze dusanga huzuye igisirikare cy'igihugu gitonze umurongo inzira tunyuramo bose badutereye saliyute abo tunyuzeho bagahindukira bya gikomando bareba mu cyerekezo turimo kwerekezamo tugenda tunyura hagati yabo twakozwe ku mutima n'icyubahiro duhawe nuko dusohoka hagati y'umurongo w'abasivile bose dusoreza kuri Colonel Horandi aduhobera dusezeraho atubwira ko igisirikare cyose cya Kentrone kiri inyuma ya perezida w'inzuba cyuhoke Hitoni bityo ubufasha bwa gisirikare dukenera bariteguye kubuduha ibyo ari kimwe makabe yabyikirije amubwira ko aribo bakeneye cyane igisirikare kugira ngo batisanga bahiritswe ku butegetsi nta n'isaha bumaze kubera ko Eirish Brethren n'abajenerali be hamwe na Merite Osheya wabacikanye nabo batica yubusa ari kimwe makabe yamaze kubwira Colonel Horandi gutyo dusohoka dusatira indege kinjira mari kimoma akabahita yihagurutsa nuko Shangazi Britney aza kwicarana nanjye mu kimbo cya Bera uri kumwe na Stallone mu ndege nyuma y'urugendo rwe twageze masafa duciye mu kirere cya Sasuto ari kimoma akaba dusaba kwipanga duhita tumanukira mu nzira Sharitone Osheya na Stallone baraba bamaze kuduharurira nuko tubaza Stallone niba yamaze kwereka Bera uburyo ayobora indege adusubiza ko ari we yitwaye bivuze ko Bera ari we ugiye kukifatiramo asiki cyo bise urusasu kubanza ariko twungurana igitekerezo cyo kubanza gufata Rameki Mariduke na Fast Lady Wefereyine tukabafunga nk'ingwate ikirenze byo n'abantu yishe aducitse ntacyo twaba twakoze Stallone aturangira aho arara twemeza ko ari ngewe Adera Virana Arisha tujya kubafata nuko Sharitone Osheya tubwira ko agiye koherereza icyogajuru gifite ubushobozi bwo gukuraho urumuri urugo arirwo rwose aho kigeze hari mu ntera ya metero ijana bityo dukeneye kwambara rinete zakoranywe n'icyogajuru ku buryo ahubwo twebwe turamurikirwa nacyo urumuri rutagaragarira abo duhanganye ako kanya Vira yakuyeyo rinete araduhereza turambara tumaze kwambara rinete twambara n'imitako tuva n'imitaka nuko Vira na Arisha batujya imbere ngo batwerekere uburyo tuyigendamo nk'abantu batojwe na Sharitone Osheya ntabyo gutinda twasohotse mu ndege ngenda fatanye na Vira nyere ku buryo ntwara umutaka wanjye naho Adera agenda afashwe na Arisha nuko bagenda batwereka uburyo tugenda twongera umuvuduko n'uburyo tuwugabanya kugeza twisanze hasi twiruhutse twese duparitse neza nuko dufunga imita kubundi tuzamuka inyubako twarangiwe neza na Stallone tugenda tunyura ku basakuza bavuga ko nta kintu na kimwe kibasha kwaka tugenda tubanyuraho bunyonyombe kugeza twinjiye mu nyubako Rameki Mariduke abamo twinjira mu nyubako itarinzwe feri ya mbere tuyifatira mu ruganiriro mu kugeramo dutungurwa no gusanga hateraniyemo inteko y'abantu benshi bibikomerezwa ubona bari mu nama y'igitaraganya tubwirana ko tugiye gufatana Rameki Mariduke n'umugore we Fereyine duhita tubasinziriza tubatware nta urabutswe ariko mu kwitegereza neza tugwa mu kantu tubonyemo bamwe mu baducikiye mu ishyamba rya Zetirandi aribo Cantona wari kumwe n'umugore we Michel Mariduke hamwe na Eirish Brethren mu kubatunga kamera ngo abo turi kumwe babibonere neza kapiteni Hakimu Herebu atubwira ko n'abajenerali aribo umugabo w'ingabo na ministri w'ingabo barimo tubaje icyo dukora niba dukomeza gahunda yo gufata Rameki n'umugore we Fereyine gusa badusubiza ko ayo mahirwe ya kabiri tubonye yo gufata bamwe mu baducitse tutayapfusha ubusa bityo kubera ko turi bake buri wese yo nafata umuntu umwe umwe afate Rameki Mariduke undi afate Cantona undi afate Eirish Brethren undi afate Michel Mariduke na muramukazi we Fereyine bo barahita boherereza indege ze kubafata nuko mbwira Adera ko afata Michel Mariduke Vira gafata Fereyine noneho ngewe ngafata Eirish Brethren na Rameki Mariduke naho Arisha gatwara Cantona ntabyo gutinda twavuye tubasatira tugenda tubasinziriza ubundi tubakurura bo bari kumwe bo bahamagara ngo bazimiriye hehe ariko babura ababikiriza nuko nikorera Rameki Mariduke naho Eirish Brethren nimva yo mukurubana tugera hanze dusanga indege Sharitone Osheya arimo ku idutegerereje hanze nayo ubwa yitagaragara nuko twinjizamo bo tuzanye turagenda tubazirikira mu bice bitandukanye indege ifata ikirere iduhuza niyo tubarizwamo tuyinjiramo inda nabo dusanze badukora mu biganza batubwira ngo turabikoze ako kanya basaba Sharitone Osheya gukuraho icyogajuru urumuri rukagaruka tubajije impamvu batareka tukigarurira ingoro ya perezidanse mu mwijima ari kimoma akaba dusubiza ko dukeneye kuyigarura tubanje gutsinda bayirinze ngo bataza kuturwanya twamaze kuyinjiramo urumuri rwo rwahise rusubiraho Sharitone na Stallone bamanura indege ku barinzi bashatse kubazamurira aho imbunda bo bahita babagushaho imvura y'amasasu
Mabasigara barwana no guhunga bamaze kubirukana mu ngoro ari kimuma kabamanura indege na Stallone amanura indege we na Bera barimo ari kimuma kabahita saba Britney gusubira mu ndege yahozemo mbere yuko ayisohokamo agiye kwimika inshuti yeke yisha nka Fast Lady maze agenda ajyane na Aisha hamwe na Kapiteni Hakimu Hereni bajye gufata televiziyo na radio nuko Britney na Aisha basohoka babisikana na Stallone na Bera ubundi ari kimuma kabatuje imbere tugenda turinze Stallone na Bera ako kanya duhura n'ikivunge cy'abarinzi bahise batwitambika batubwira ko batuzengurutse impande zose ako kanya Sharitone Oshe yadusaba kuba twirinze kubivangamo akabatugabanyiriza nuko tumanika amaboko mu gihe bagitera intambwe baza kudufata Sharitone Oshe yahita bamisha urusasu natwe duhita dukura y'intwaro tubarasa bashize akanya tubwira ko dukomereza akajya kuduhanurira na basina yipa nuko tunyira mu bagabo badukira hasi abatwitambitse bose mukanya katarambiranye twari twinjiye mu ngoro indani mu kuvuga ko nta mwanya dufite wo gutinda kubera ko bugomba gucya na metro beti twamaze kuyifata ibihugu bitatu tukabifata mu ijoro rimwe twasabye Stallone na Bera kwicara ku ntebe bagenewe Britney Aisha na Kapiteni Hakimu Herebu bafashe televiziyo na radio by'igihugu bakohereza amashusho mu ngoro ubwo Hodari we yarahuje mu guhuza amashusho n'abari muri studio bamaze guhuza amashusho neza mu gihe Hodari akijya kwerekeza kamera kuri Stallone na Bera ako kanya kwituma naho twakiriye ijwi rya mama wanjye Norari tubwira ko intambara turi misubi yirudubi kubw'amakuru mabi yerekeye kudeta no gufatwa kwa bamwe mu bantu bacu twasize bitumye urugambo turimo rukomera kurushaho mu kwikanga dutekereza ko hito nitwari dushyizeho birangiye bamuhiritse ku butegetsi nta namasaha tatamaze akabafatanwe n'umuryango we dutungurwa no kumva mama wanjye Nora atubwira ko umuntu ukorewe kudeta n'abantu bacu bafashwe